Tayari misebiti biraza kugira ngo iya basi tayari w'ingenzi w'imena byishimo tayari misebiti. Hey, basi tayari sabite. Ya right, reka dukomeze na filime yacu. Uyisanye ni ingenzi, ni inzobere, ni naho byishimo tayari. Hey, basi. Yeah, William the Future. Ya basi dukomeze na filime yacu. Ya basi, ya tugiye gutangira kubiserera ngiki The Hunting Emma Truly Sebiti. Ya basi. Hey, Hunting Emma niko dutangiye. Mbese biti tugatangiye gute? Ya. Iyo tugatangiye gute? Kurikira filime birasubira gute? Bakise The Hunting Emma, barakwereka gutya hari abafunga kokayine ndetse bakazifunga mu bikarito. Nuko tugatangiye ni inzobere ni biriya bya future. Hari abafunga kokayine hano. Yeah. Barazifungira mu bikarito ndetse bagashyiraho na scotch gutya. Yeah. Turare. Yeah. Barangiza gutya bagasa nkaho bajijisha bagashyiraho ibindi bintu bisa nk'urukundo. Yeah. Tayari nk'impano z'urukundo bari gufunga ibijyanye n'ibimogi n'ibiyobyabwenge. Nuko tugatangiye biraza kugira gute zebiti bakise guhiga Emma cyangwa se Hunting Emma, ingenzi inzobere nayisanye. Yeah. Tim Telon yakagarutsemo mbese biti. Yeah. Tayari barakwereka mu kanya katarambiranye ari undi uri gushushanya hano, bacitwereka bariya bari gusa nk'abapakira ibimugi, bakatwereka hano hari abandi batwaye ibyo batwaye hano. Nuko tugatangiye mbese biti bakise Hunting Emma, kwiga Emma. Tayari turore biragenda gute. Nuko tugatangiye niwe na The Future hamwe na Sagara The Future. Yeah. Gira gutya abapakira bafite intwaro. Nuko tugatangiye biraza kugira gute ebese biti. Iya kurikira filime n'ubwenge nk'abantu mwe The Future, ibintu twazanye uyu munsi, ibi bintu ni ubwenge babwiza ukuri. Yeah, basi si uko tugatangiye. Yeah, tugira ukurikire sasa dutangire agafilimi kacu bimeze biti biragenda gute tayari barakwereka dutangiye mu ishuri. Yeah, hari utwana turi turimo ndetse hari umwarimukazi wari urimo. Yeah. None se mwarimu watubwira mu kiruhuko uzakora iki? Yeah. Ngiye kujya muri karo. Uzajyana na boyfriend wawe, umukunzi wawe? Oya Naomi, ntabwo nzajyana n'umukunzi wanjye. Tayari utwana turi hano. Bana bato rero muzishimire ikiruhuko, tuzongera guhura rero nyuma y'iki gihembwe. Ni umukobwa ndetse hari umwarimu. Tayari umwarimu kazi dutangiranye hano. Turi. Yeah, barakwereka ya jano. Yeah, ndetse ikiruhuko cyari kigeze, abana ari ngombwa kugira ngo bagende bajye mu kiruhuko. Yasigaye hano ndetse abana baramubajije ese ubundi mwarimu mu kiruhuko uzajye? Aravuga ati nzajya muri karo. Turore mbese biti nuko tugatangiye. Yeah. Basi turore. Yeah. Umwarimu kazi uri hano. Yeah. Kukizuba gutya kugira gutya utegereza ka telefone kazimye. Yeah. Umuriro ntawo, ka telefone kazimye. Upfuye gupakira ibintu gutya hari uturabyo afite hano. Mwarimu kazi dutangire filime. Yeah. Umukobwa ukiri mutoya. Yeah. Yari yariteje imbere kwa kundi urubyiruko rumenya ubwenge rukajya gukora yaka akazi k'ubwarimu, aratangira arapagasa kwereka ya Jean Emma, umukobwa witwa Emma tutangiye. Hebuka filime bahise guki guhiga Emma. Hari umuntu wasize ikintu hano mbere bya backpack, ni umusore mwiza wagisize. Oya oya, iriya ni inshuti, ni inshuti rwose muvandimwe wanje, ni umuhungu mwiza. Ariko ugiye guhayikinga se? Oya, ngiye gusinzira nsinzire. Maze ndye nitegereza ahantu n'ibyo ngibyo biri ku murongo kabisa, nibyo ngiye gukora. Ikiruhuko cyari kigeze hano umukobwa. Je werkt wel. None se ugiye gukoresha icya backpack? Heb je hem geleerd? Umva, umuvandimwe wanjye yari yitishije inshuti ye, urumva niyo mpamvu tayari. Maar dank je hierdie. Kandi ndagushimira kubw'ibi. Sawa, nta kibazo. Jy het 'n heerlike vakansie. Ndizera ko uzagira ikiruhuko cyiza. Ja, thanks. Yego, byiza, ndashima. Gaan nie. Kandi ntabwo mbishidikanyaho. Tayari, bye. Umukobwa ahita acaho gutya. Filime bahise guhiga Emma, ndetse barakwereka tuva ngaho, barakwereka tugaruka hano. Hey, hari izipakirwa hano. Aha ni muri warehouse iri hano turori, hari abapakira ibintu hano turori. Filime yacu ikomeje. Ndagira ngo witegereze filime yacu dukomeje muri aka kamwanya. Hari abareba bari muri cya warehouse hano. Umugabo ureba atyo turi bandi bagabo b'inkorokoro bari mu nyubako gutya. Kurikira filime, biraza kugera gute se? Bite, ugire vuba vuba, ugire vuba vuba. Tayari, barabura nani, tayari biciramo idani gutya. Ndagira ngo witegereze na filime ikurikire. Tayari, tegereze kare yawe mubafashe. Tayari, bafashe hano utundi dusore dusa nk'uturi insana, dusa nk'udupakira ibintu twasize ibigabo bisa nk'aho biri gupakira ibintu bitemewe. Ikindi kintu kibuguza hano bifite n'intwaro turori. Kikaba gifite intwaro, kiri kukigenda cyitegereza, kiruhuka ubwana. Hey, kiriho gipayipinga. Basi kikaba cyashana turareba. Bikaba biri gupakira hano kuma kugira ngo hari akandi gasore gasa nk'aho kakiri gatoya karacyari muri adoresi, gasa nk'aho ariko kagiye gutwara, kikaba cyashana turareba. Tijd om op te stellen. Ibintu tubikemure kabisa, kandi mwebwe ikiriho mushyiremo umwanya nk'ibisanzwe. Let's not fuck it up. Reka ntitubikire umwanda, let's not fuck it up. Turareba se bite, tugende. Hehe, bica ibintu, ikindi kigenda inyuma. Heya, basi hari icyo bafungiyemo indani gutya, barafunga gutya, tayari bafungura hano. Kurikira filime, ndetse ngo barashyiramo akanya, imodoka ntabwo ziri bugende zegeranye. Kurikira filime, mbese bite? Heya, ikigabo nicyo kibakuriye, cyinjira imodoka gutyo turareba. Heya, basi. You okay, Pete? Meze neza. Ja. Cyane. Hey, kana bakise Piti turareba, kumeze neza Piti cyane turareba. Eya, gatangira imodoka, barakwereka tubaho, tukwereka kuri wa mukobwa twatangira Emma n'umwarimukazi. Tayari yaje atwaye gutya. Eya, atwaye gutya, aje mu kiruhuko kugira gutya, hari uwo yahamagaye, umwana mutoya kandi n'umukobwa guhamagara gutya, ari muzehe uhari kuri waranshobeye muzehe. Hallo? Hello? Hi, Pa. Yego papa, kubera isi. Pa kan aan die stopperloop. Papa, watangira kumbarira kuri stopwatch. Iya, isi aramubarira nabaza. Petrol. Papa, ariko nyine kugira ngo nze guhagarara kugira ngo mfate kiremo ka peteroli, nta kibazo. Okay. Meze neza mwana wanjye. Ek is fine. Meze neza papa. Is your heart ook fine? Umutima wawe nawe umeze neza? Amper. Nta kibazo papa, nabwo ni sawa. Nza kumuhondagura ruriya musore. Hoya papa, wimbwira ibyo ngibyo ko umukobwa yari afite ikibazo na sheri hano. Umva mwana wanjye, uza kumenyesha rwose nuramuka wowe watujije. Papa, nta bintu byo gukina birimo. Volgmiddag. Ndaza guhura nawe mu kanya, ntugire ikibazo. Ntugire ikibazo mwana wanjye, niko kazi kanjye kugira ngo uhangayikire. Dis 'n bose wêreld daar buite. Mwana wanjye, witondere iyi si, witondere isi y'ameza amenyo. Iyi si ntabwo ari nziza mwana wanjye, ndagukunda. Ek is lief vir pa ook. Nanjye ndagukunda papa. Umukobwa usa nk'utwaye gutya bamwise Emma, umwarimukazi. Isi aramubwira ati ngo witonde mwana wanjye, isi ntabwo ari nziza. Turore, mwumva ashaka atariye, ariko ndakeka imihanda ni miremire ikata kigutya ukaba uri hano. Basi ni aka gatwaye. Dis okay, Piet. Ni sawa Piti, nizere ko aribwo bwa mbere utwaye. Baie onthou. Ndagira ngo wibuke iyi mihanda, nitunagaruka niyo tuzajya ducamo, urabyumva? Sawa, nibwo bwa mbere gahaye akazi nagusirike nano bakise Piti. Turori kumwe n'ikigabana. Burera turori, umukobwa yakomeje atwaye, twara gutya, ndetse avuye ku kigo gira gutya yakika message. Yagiranye ikibazo na sheri kugira gutya, sheri aramubwira ati ndagukunda Emma. Genda tayari. Ni umukobwa yandusha, aramubwira ngo aramukunda, genda, bagiranye ikibazo tayari. Umukobwa gutya aratwaye ni Emma. Turarigenda gute? Umukobwa atwaye gutya. Akomeza agenda abitekerezaho, yitegereza message Chérie amubwiye, abura uko amusubiza. Chérie arakomeza aramubwira ati: "Chérie, twavugana, ndakwinginze, ndagukumbuye cyane." Ni chérie. Umukobwa akomeza biramurya cyane, umukobwa byaramureshaniyemo. Kugira gutyo umukobwa yagiye aparika ku ruhande kurikira filime. Bakava kuri biriya bigabo, bakongera bakatwereka umukobwa hano. Umukobwa yaparitse hano, dore guparika hano afite umujinya. Ibintu chérie mwandike ngo ndagukumbuye, chérie rwose ndagira ngo tuvugane mu mwanya, nari nkukumbuye. Umukobwa aza tayari. Ugira gutya afungura gutya, arangije hano nta kintu twavugaho, niko yamwandikiye umusore, nta kintu cyo kuganira gihari. Tayari bakiri hano, chérie arasubiza. Sasa karagiye karamwandikira, aramubwira ati: "Nguze uburyo kinanga bugizi bwa nabi n'ibindi byose, igihe wakubitaga wa musore mu isura, umukubita ingume yawe, byamundiye cyane." Hano igihe umusore avuga umusore, sasa yamufuye, akubita ikindi gisore, bibabaza umukobwa hano. Ya tayari umukobwa gumana tegereza, arandikira chérie ngo yange cyane amahane ni ibintu by'indwano. Umusore yaramwandikira aravuga ati: "Chérie, urabizi uriya musore niwe wambanje, nirwanagaho, kandi nanjye uranzi ndi umusore, kandi ugomba kumenya uburyo ki isi yanjye ikora, nuko ikora, isi yanjye nuko iteye, ntabwo wanyataka ngo nirwaneho." Yandikira chérie gutya. Chérie mu kubyumva ariyumvira hano: "Urabizi iteka ibyango bihora bibyara ibyango, nshaka umusore ushoboye basi kuwahindura mutama y'abantu, urumva akagira mwiza, urumva chérie." Yandikira chérie, bari bageneye ikibazo gikomeye cyane hano, umusore yamufuye akabita ikindi gisore, we ntabwo abyiyumvisha neza. Ni Emma, wibuke uyu ni umwarimukazi. Abwiye se ngo atangire amubarire, amubare kuri stopwatch, amubare amasegonda n'iminota byose. Umukobwa arabagiriye mu rugo, barakwereka mu kanya katarambiranye. Hano hari uri ku bigati hano, turari hari uri kumbe kugira gutya, ni Dirikusi. Uyu mugabo ni Dirikusi, uramubona, ariko Dirikusi ari inyonga. Dirikusi azana amazina ye nyakuri, umugabo hano bita Dirikusi. Kugira gutya Dirikusi ari ku bitusi, Dirikusi ari ku bitusi hano. Kumbe Dirikusi kugira gutya hari ikimodoka asa nk'uwitegereje imbere gutya nkanda. Tayari Dirikusi ari byemeniye hano, tayari tekenyaga mu gitondo. Tayari arayihagarika, ni tarafiki. Kumbe Piti uko agitwaye ari kumwe na cya kigabo mwanda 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 umwanda. Kumbe Dirikusi yabahagaritse. Trek dit af. Mbawe parika imbere hariya, byose ndabyitaho, kandi ukomeza useke, uranyumva mwanda? Piti: "Sawa boss, boss, sawa." Tayari basi muceceka ab'inyuma mwese. Kumbe inyuma ubwo bitwaye ibiyobyabwenge twabibonye, turore Dirikusi arabahagarika. Tayari kurikira filime yacu, biraza kugera gute sasa se bite? Modoka yaraje hano iguparikira ahangaha, Dirikusi arabahagaritse. Umugabo arabwira ati: "We komeza wishekeshwe." Ndetse tayari mwihangane gato cyane, birasubije inyuma gato. Basi hey, Dirikusi kugira gutya modoka yitegereje imbere se bite? Jya kwihagarika, ni Dirikusi, turigenda gute? Basi mwanda mwanda, tayari mwanda. Chill. Trek dit af. Ek sal dit Umva, tuza we, parika imodoka hariya, ibindi ndabyitaho byose. Pete: "Yego boss." Tayari ibindi byose arabyitaho. Mwese muceceka b'inyuma. Tayari hari ibiri inyuma, inyuma harimo ibiyobyabwenge. Dore polisi ngo irabahagarika. Uwabahagaritse gutya ni Dirikusi, ni traffic. Turore ikigabo ni icihebe, ibigabo bifite intwaro byaraje gupakira guparikira hano. Turore gira gutya gasore. Wel, wel, meneer. Meza bite basore? Ni Dirikusi, mufite iki hano? Middag, kaptein. Kapiteni. Te vinnig gery. Byiza cyane, twatwaye cyane se? Lisensie? Mu nkubite perimi yanyu. I get it. Hari ahantu nyifite hano, karayishaka gasore hano, ni perimi. Is jy alright, my man? Ariko ushaka ufite ubwoba, meze neza. Umva, perimi yawe iri mu ikofi, ikigoryi. Ja, ag shit, natuurlik. Ya nari nabyibagirwa. Gasore gafite ubwoba bwinshi hano. Tayari tanga perimi, kugira ngo utanga perimi gutya kari gutitira. Wat bewe jy so? Ah, ufite ubwoba sha, kutitira. Giftig en kaptein. Umva, yari ibiryo bimeze nk'aho ari byo byamuteye ibi bintu nk'ibi n'ibiragazi n'ibinyama yari ijoro ryashize. Ek praat nie met jou nie. Ntabwo ari mvugisha, ariko wa kigabo tayari ikigabo kiri hano kikifomboranya ko bidatinze hari abandi bari kuza inyuma. Biko ikigabo cyavuze ngo mushyiremo distance turore sebito baciza gutyo babona iyabo yahagaritswe. Ry. Turakora iki? Tuza. Wat jy doen is hierdie cops. Buri gihe tuzi ibyo ukora iyo ubonye abapolisi wahagaze. Yeah. Turakora iki noneho? Gaan langs hulle stop. Tugiye guhagarika hariya. Probeer aftrek. Tugerageze kumujijisha uriya mupolisi wasaze. Ceceka we, siba tayari. Hey, yeah. Tugaruka hano. So wat het julle agterin? None inyuma mufitemo iki? Mutwayemo iki? Trek af Kaap toe, kaptein, soos. Umva, njyewe na mwishwa wanjye tugiye muri Cape Town, urabyumva? Klere was. Ibintu birimo ni imyenda, ibintu byo gufurwa, ibintu nk'ibyo. Ek is nie jou kaptein nie. Ek Ntabwo ndi kapiteni wawe. praat nie met jou nie. Ek praat Njyewe nta nubwo ari we ndi kuvugisha, ndi kuvugisha akagasoro, uranyumva? Yeah, uravugisha kapiti. Thanks. Geef my sê wat aangaan. Mwana mutoya, ko ufite ubwoba, wambwira, turambwira. Net bietjie siek gisterand. Umva, bitewe n'ibiryo nariye niyo mpamvu ufite ici inyuma rero. Jy sal help. Mugabo, wadufasha? Bandi baturutse inyuma, ndaje gato. Gaan jy vir my sê wat is hier agterin of moet ek self? Urambwira n'ibiki biri inyuma? Urambwira nitegereze ibiri inyuma? Mugabo, twacerewe. Nie die besigheid. Ibi twashaka ubundi buryo ki tubyitonde. Ibigabo hano tayari. Hey, yeah. Basi kumbe abandi bavuye mu binyabiziga byabo, musubire mu modoka zanyu. Oya, tuje kukubaza amerekezo, urabyumva? Waramutse ubundi gumugume aho ngaho. Abandi baturuka inyuma tayari. Hey, hey. Polisi baramufata gutyo. Neer jou wapen. Shyira imbunda yawe hasi. Sit jy joune neer. Shyira imbunda yawe hasi wagatimbwe we, tayari. Skiet nie by. Bazirimo umurasa, murabyumva? Die moeilikheid nie, ouens. Nta bibazo nizo. Polisi aca bugufi, reka tubyoroshye. Sit neer. Shyira imbunda yawe hasi, uranyumva? Hey, dore diri kose sasa ngarajya mu byago hano, turari yenda gute? Okay. Sawa, kanoroshya ibintu, roshya ibintu mugabo hano, turari. Bas. Bazi, yeah. Jay, Jay. op agter. Fungura inyuma, tayari. Luister, vat die kar. Haal my kar se. Mufate imodoka, mufate bateri y'imodoka, ziba tayari. Uravuga iki? Ek sweer ek sal nie jou Ndavuga nta kintu nzigera mvuga, ndarahira. Brand hom af. Mufate imodoka, ibyo mushaka byose. Mugabo barakoma tayari, tujya hasi bose murakora ibice. Umva, umukandara we tayari buwera. Tyd hier. Ntabwo afite umwanya munini, mumuhambire, mumupfundikire amaso tayari, mufate imodoka ye mudukurikire, mwinjire imodoka twerekere tayari. Abindi bw'abandi mujye ku maso bose. Sal sien. Uraza kureba sha, yurese turore sebito ngo sasa dore ngo bamwinjiza hano. Yeah, tayari. Hey, ibigabo traffic birashimuta. Gaan jy hier bly? Umva, ugiye kuguma hano. Die res van die kans kom. Tegereza abapolisi uza kureba ibyo bari buze kukwereka, urabyumva? Gasuka we bakise agasore kananura ngo ni aje turore sebito. Yeah, basi kazano. Hey, basi ibigabo bishimusa umupolisi biramujyanye, turore sebito. Yeah, basi polisi baramuhondaguye gutya, bamutwara inyuma gutya, turore sebiti. Yeah. Toe maar nee, sal my. Ntugire ikibazo, ibi bintu byose ni amakosa yanjye. Kubera iki se? Vir die fucking werk gegee. Ntabwo nakabaye naguhaye akazi wa gasiko tuyara kandi na kariyana wihangane boss. Jy weet dis my eerste keer. Urabizi ni akazi kanjye ka mbere. Ek sal regmaak. Ja, jy. Ndaza kwikosora, sawa, uze kwikosora sha. Eh, cyana kiriyana turari kata iburyo. Met jou flikker aan, dan kan jy Kandi ukoreshe ama indicators kugira ngo ab'inyuma babashe kugira ngo barebe aho dukase, uranyumva? Yeah. Ibinyoteri turareba gata iryo. Yeah. N'ibigabo n'ibyihebe barakwereka ibigo byose byakaso ngaho n'imodoka zabyo ndetse n'akamodoka ka polisi nabyo biragashimuta. Ni mu gitondo, dore ngo birashimuta imodoka ya leta nayo birayishimuta gutyo. Kurikira filime mbese biti barakwereka, twereka rwa mukobwa Emma uko yitwariye gutya, nta kibazo, ikibazo gifitanye na chéri wenyine tayari. Chéri yamufuhiye apfa gukubita umuntu. Sasa barakwereka gutya umukobwa agikata, dore ngo arakata muri ya nzira bya bigabo bigize bite bikatiyemo bishimutiyemo n'umupolisi. Sasa umukobwa akigenda gutya, dore ngo kwitegereza akanyamasyo imbere ye, turari. Yeah. Tayari umukobwa nibwo yari akiva ku kigo gutya. Abonye akamanyamasyo akaso mu nzira ibigo biciyemo. Ko bwiyashimye turareba niyema hajana akanyamasyo kane hano. Umukobwa nta kibazo, yikundira inyamaswa hajana. Grootte. Tuyari gasore, izo inyamaswa gutya ntabwo yapfa kugisiga hano mu muhanda, kuko rishyira hano mu muhanda byakubera bibi, urabizi. Akanyamasyo karakabujije ukagera ku karombani gahisha umutwe. Bese turabazi, gahisha umutwe hano. Umukobwa yaje hano kwitegereza gutya, ni inyamaswa iri hano turareba. Kom. Basi. Hy is swaar. Uraremereye kubi, atwara akanyamaswa gutya. Hey bakisantigima biraza kugenda gute se bite? Umukobwa sasa kiri hano. Ubwo yaje kwatsa imodoka agera gutya, wapi, imodoka yaragaruje gutya gukata imodoka iramukundira, iraka imodoka ariko igeze habi yagiye igihe kirekire tayari ushobora gusanga muri radiator nta n'amazi asigayemo. Twara gutya imodoka kwaka ni hamani. Umukobwa arakomeza gutya kwereka ibigabo byaje gutya, komeza imbere gutya turari yenda gute se bite kwereka ibigo byarakomeje gutya. Tayari se bite ibigabo bikuza gutya rero byaje imodoka gutya bisa nk'ibyerekeza za modoka zabyo ndetse na ka kamodoka ka polisi bishimusa. Nta mikino, ni ibyihebe, ni ibiraro cyo bose cyabo kibikuriye kiza gufungura hano turari se bite. Sa tabuka butabuka. Kifunga kikaba cyarashiririye yo kirakabukira cyari. Basi. Basi tayari kirangije gisa nk'icyegetse aho ngaho. Kwereka Emma kigenda gutya dore imodoka Jesse wanya imodoka yise Jesse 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 Jesse. Ni ikihe kibazo? Imodoka itangira kugenda nabi tayari injini y'imodoka agenderamo gutya. Umukobwa ni Emma. Oya Jesse winengwa imodoka kugera gutya itangira iracumba tayari. Imodoka yagendaga gutya dore nyiri ibyago ziramwondera, icumbira hafi y'aho ibigabo bikwamiye. Umukobwa za hey ubereye mu modoka gutya. Hoekom nou? Mana nyagasani, ibi ni iki? Gira gutya imodoka yashyushye, radiator amazi yashizemo, radiator amazi yashizemo. Ngo twagiye igihe kirekire yacumbye, ikeneye amazi. Tayari hey mukobwa yaje hano, imodoka arabanza arikonjesha, fata ka telefone gutya ngo ahamagare amarezo. Wapi wapi, nta rezo zihari. Amarezo ahantu ari ntabwo rezo muri aka gace ziri gukunda. Dore ibyago hano, umuhanda ni muremure, kureba ahandi ni wa muhanda, amaso ureba kugira gutyo amaso agahera. Tayari sasa aritegereza ahantu hose arabona nta handi. Kwereka twirukana iya kugira gutya dore kusi bamuzanye hano mu muhamburi kuriho n'agakapu turare biti. Kry jou gat hier. Iya biti, uzana agatafari kawe hano mu ndeka igenda n'umugabo hano. Bring sy wapen. Muzane intwaro y'uyu mugabo twamwatse. Tayari umugabo bamwatse intwaro ye, tayari bajya kuyizana barakwereka ka piti kasheni nibwo bwa mbere gakoze aka kazi. Jou bek of ek skiet hom af, het jy my? Umva, nutaziba ndakurasa, uranyumva? Ndakumva, nta kibazo. Akaba ari hano ca bugufi, intwaro muyihe piti. Iya, piti dore ngaruramuha intwaro. Tayari urarasa? Ja. Warasa? Yego boss. Nou toe, wys my Nyereka uburyo warasa rasare ya kurutare. my fokpie twee hande. N'amaboko abiri ikigoryi. Tayari kurasa imbunda ntabwo cyarodinze. Kan skiet. Si umbwiye ngo warasa? Ek het al gesien hoe hulle op die TV. Ariko njye nabibonye kuri televiziyo. Yego, abandi baragiseka n'icyanana. My liewe fok. Uri igiswa cyane. Die safety is nog aan. Dore banza bakarodinga amasasu gutya. Gee daai klip. Ngo genda urase hariya, shyiramo umwanya urase hariya ku rutare. Ntari urasa gutya ku mbarasha. Umukobwa ari gutya, dore umukobwa sasa ngo arumva. Keer. Yumva isasu. Umukobwa ahantu ari, hey, dasiride. Umukobwa ahari nawe isasu araryumva. Ni Emma ari hafi aho, yumva ahantu amasasu aravuze tayari. Yumva ahantu amasasu aravuze ni hano, yumvaga ari hano wenyine. Umukobwa yaje hano afata icupa ry'amazi. Dore sibiti umukobwa sasa yumva ahantu isasu rivuze. Dore ngo arasatira ahantu isasu riri, bigabo nyamara biri hano hafi. Hierdie is als jou skuld. Urabizi, ibintu byose ni amakosa yawe wacana. Yego boss. En jy wil dit regmaak. Ndagira ngo aya makosa yose uyikosore. Yego. Ntibibwira akazi se rangiza umuntu murosi tayari. Hey! Ndabingiza, ntasho nakoze. Bosman, nee. Boss, oya. Stel jy voor AJ, hè? Uravuga iki yace? Uravuga iki? Ugiye kuba boss, eh? Asseblief, asseblief. Ndabinginze, ndabinginze, nimwinyice. Kom net vas nie. Boss, kubera iki tutamuhambira? Umva, yabonye amasura yacu njye na basi. Ek en Baz het reeds Tugiye kugira icyo bita criminal records, urabyumva? Turusanzwe utifite. Ndababwira, nta kindi muvuge. En jy glo hom seker. Uri kumwizera? Oya boss, ntabwo mwizera ariko. Bosman, dit was nooit op die agenda nie. Boss, uyu ntabwo yigeze aba kuri agenda. Dit was op jou agenda. Ni iki kiri kuri agenda yawe se? Gebruik pappie se trust geld om die Eh, kiri kuri agenda ni ukugira ngo ugende ufate amafaranga ya sare ukoresha wakora iki? Jou handjies net nie hoe vuil te maak. Umva, niba wowe ubwawe utakoresha ibiganza byawe ngo ukore mu mwanda, ni iki muri agenda yawe? Mbwira, ni iki muri agenda? Jy weet, ek is nie so nie. Boss, urabizi ntabwo ari ukomeza ariko. Is jy nou? Umeze ute se? Umeze ute? Turareba. Hier is die baas. Ah, boss uri boss ariko. Moenie dit vergeet nie. Wari wabyibagiwe se? Eh? Pete tayari irasa umugabo ugiye kugenda gutya kira box. Eh? Ushikuje tayari. Pete irasa umuntu. Staan daar. Hagarara hariya sha, hagarara hariya urasa. Turare, ibigabo ni bitandatu. Skiet hom, Piet. Murase Pete. Turare, Dirikusi ari hano. Dore ngo Dirikusi barajya kumurasa. Ka Pete ni akana, ni kakandi tuba tukizamuka, nta shindi tuzi. Wil jy terug gaan na mami toe? Ushaka gusubira kwa nyoko sha? Tayari, oya. Wil jy vir my werk? Ushaka kunkorera cyane? Wil jy 'n man wees? Ushaka kuba umugabo sha? Arasa umuntu sasa. Bari kwereka umukobwa gutya, nibwo yaje agera ahantu birengereye. Umukobwa kugira gutya, umukobwa kwitegereza abantu, ibigabo biri hakurya bigiye kwica umuntu. Tayari ni Emma tayari. Skiet hom dan. Ngo murase tayari. Sawa, aka kanya ndabinginze, binginze Piti. Dore ngo agiye kurasa umuntu hano. Turari. Yeah. Ndavuze ngo arasa, rasa umugabo hano. Kobwa akiri hano yari ikanzu. Hey! Dore ngo ararekura ikirahuri. Dore ngo arabona ibitakwiye kuboneka. Tayari yabonye umugabo wamurashe. Dore ngo baramucanga. Emma, iyi si ni iy'abantu babi, ni isi ni mbi, ni iy'abantu babi, yuzuyemo abantu babi. Emma, isi ni mbi, yuzuye abantu babi. Bazi na Jay mufate agakobwa tayari. Hey! Babonye agakobwa hano, agakobwa gaca isheni. Turari basi, umukobwa yirutse gutya, ibigo bimwomaho ngo akenshi u Rwanda urugamba watsinda, iyo utatsinda usubira inyuma. Yeah, umukobwa yarirukanse. Nibyo umukobwa yibuka ngo akenshi u Rwanda urugamba watsinda, iyo utarutsinda usubira inyuma. Bari kwereka umukobwa yarirukanse gutya, ibigo bimwomaho. Turari sebite. Yeah, gira gutya cyapa se gihita kimufata gutya. Yeah, nta kibazo, nta kibazo. Bamwumvisha umukobwa ari kuvuga ngo nta kibazo sha. Yeah. Urakora ikintu, vuga. Oh my God, it's quick. Imodoka yanjye yagize ikibazo hariya. Charlene. Uri wenyine? Uri wenyine? Ntiya, ndi jyenyine. Umukobwa navuga ngo biri hano byihebe bakise Jay John John. Zima we, uranyumva? Ceceka, uranyumva? Kikaba kiri hano, nugira ijambo uvuga ndagukata umuhogo, uranyumva? Tayari. Basi bisuma agakobwa bakajyana gutyo gusa. Umukobwa ari ibyo yibuka, ngiyi si ni mbi yuzuye abantu babi, ngo kandi uzarwana urugamba watsinda, nubona utarutsinda usubire inyuma. Ngo reka dore kose bamukubise mu rutugu. Basi ngabo sasa bitegereje hano, kikaba giteruye hano cya Bosman, boss mukuru. Was wat jy veroorsaak het. Dore n'uyu mukobwa ari mu mwanda mu byo wateje Peter, uranyumva? Rustig, Jan. Boss, wihangane. Jy gaan betaal. Niba ugiye kubyishyurira nanone ugiye kukica. Oya boss, oya, ntabwo nabikora. Word jy 'n man. I can't. Wabaye umugabo tayari. N'agakobwa bakica tayari. Dore agakobwa barakazana hano n'akari mu kazi. Sy kar het gebreek. Dore imodoka ye yikandagira ukarabe yagize ikibazo. Gehoor. Ashoboye kuba yumvishe amasasu ahita aza hano tayari kugira gutya. Dirikusi aho bamurase gutya, bamurashe mu rutugu. Doen wat jy moet doen. Pete, ngwino hano ukora ibyo ukwiye gukora. Jy ook nou 'n probleem. Umva, mutegereze umwanya muto we, hari ikibazo. My geleer mens mors nie met Umva, mama yaranyigisha ngo ninkajye nangiza ibiryo, bivuze ngo umukobwa nk'uyu sinamwangiza. Burya umugabo aba akwiye kubirya mbere na mbere, namwifatiye. Ek eet eers. Umva, nanjye namufasha umukobwa ngomba kumurya, uranyumva? Tayari mwabisore mwe. Soveel honger. Musongeye kuko ibi biryo byanakigenda ni boss tayari. Sien jy kans, Piet? Umva Pete, urashakaho wapi boss? Jay. Tayari. Call. Jay, fashe igiteri hano, urafata umutwe, urafata inyuma, urafata umutwe boss. Altyd. Fata umutwe kabisa. We na Boyera bashaka umwana boss, ababetingisha bakoresha. Die een wat eet, gaan nou met skiet op. Hari condition imwe: umuntu uri burangiza kwicundeba kuri aka gakobwa kari hano, arakarasa akica, urabyumva? Is jy in? Ubirimo? Arabasa Boyera tayari. Basi kugira gutya Boyera avayo. Uzitegereza umukobwa hano, tegereza umukobwa hano, kirashurashura kikaba kiri hano. Hey! Yeah! Dit sê Kirashurashura. ook nie. Bamuginga ntabwo afite amahirwe, nanjye umukobwa namukwiriye. Miskien wys ons ander vir Bamuha amahirwe, sibyo? dan Cedric wat regtig Muha amahirwe, wenda abandi nabo barashaka uburyo kiberekana, sibyo? Arayakeneye. Kiragusya ku Dirikusi gutya sasa, dore ngo Dirikusi arerekera ku kamodoka ke. Umva, deal nyirimo boss, none wasaze. Bitandukaniye he wowe? Mbwira, bitandukaniye he? Ibyo dukora bitandukaniye he sha? Ni aje ntabwo bishyigikiye. Birashaka kugira ngo ufate umukobwa ku ngufu hano. Dore se bite boss, akaraga igiceri gutya. Sorry, Jay. Ah, Jay, urahombye, wihangane. Boyera aragutsinze, agomba gukomeza ku mwana we. Barakwereka igisore cya Jean cya Boyera. Witwa nde sha? Karabag, jy gaan verseker my praat. Chérie, uramvugisha, sibyo? Hierdie werk, pa. Mwana kiri iki kintu kiraza gukora, kimuha icyuma, kikaba ni ibigome cyane, kimuha icyuma tayari. Kivana icyuma gutya. Wat is jou naam? Witwa nde ndakubaza? Emma. Umukobwa aravuga ati yitwa Emma. Witwa nde? Die oom is bietjie doof. Ni igipfamatwi, mbwira nitwa nde? Of wil jy jou oogies verloor? Ushaka ukuremo amaso? Nitwa Emma. Emma. Wat is 'n mooi naam. Emma ni izina ryiza sha. Uri kwangiza igihe cyacu sha. Genda ufate umwana, urangize ibyo urangiza, ukice, tuhita tugenda, urabyumva? Kugira gutya, icyo batazi, dore kose yageze mu modoka. Mukobwa, ngwino ukinane nanje tayari, tugende ukinane nanje. Twara agakobwa gutya tayari. Basi Emma yajyanwa cyo ibigabo bigiye kuba aka gasore kagiye kumufata ku ngufu hano, kamuzana hano turari kamuzana ingeso mbi tayari. Umukobwa n'umwarimukazi yarabwiye se ngo amubarire. Ikigabo cyazanye ipingu gutya, oya, kiryatsa Dirikusi kwereka kugira gutya. Dirikusi gutya barakwereka Dirikusi yageze mu modoka, ikigabo gifunga ipingu. Oya, ah baby. Ons kyk hoe lyk jou lyf. Reka turebe hano hasi bimeze gute. Cyugira gutya kikaba tutari ingeso mbi. Hey! Mana nyagasani, kivana ingeso mbi. Kimucira agapara ishati hano. Gira gutya, gapira kirakata. Dirikusi atangiza imodoka gutya, tayari Dirikusi bamutangira imbere, umugabo akwepa isasu gutya, tayari bise bite? Hey! Dirikusi acaho, bise bite? Hey, hey! Basi dore Dirikusi ngo arabacika, bise bite? Abagabo bagwa imikushwara, turareba. Bakurikira umugabo hano, kurikiza isasu, bise bite? Kurikira umugabo hano, Dirikusi bakurikiye, turareba genda gute. Basi bigabo birakurikira, Dirikusi yacitse, yakomeje, basi bise bite? Hey! Nyuma yasigaye hano ibwo byose byakurikiye, dore yitegereza hakurya. Hey! Igikandara cy'umugabo ahantu ari mu rufunguzo rw'ipingu ni kure. Kugerageza buryo ki gezaho ikirenge. Agakuraho urufunguzo, turore se bite. Ibigo byirukanse kuri Dirikusi. Se bite? Birirukanka kuri Dirikusi, turore se bite. Sasa dore Dirikusi ngo arabacika. Dirikusi abacitse atyo, tayari. Kugira gutya umugabo yaraje hano asetinga sniper, turore. Bosman, Bosman shyira target ku mugabo hano, target ku mutwe. Sasa urimo umugabo yahise amumena. Hey! Basi. Kugira gutya Emma, Emma nkari hano rwanda n'uburyo ki mfite agafunguzo, ariko kureba gusa kari kure, ari mu ipingu, kiracyari ikibazo. Tera ikirenge gutya, azana sasa kari mu ipingu hano, kari mu rufunguzo rw'ipingu, shaka uburyo kikuramo, turare. Wabwo yagize gutya, si gutya kuramo urufunguzo rw'ipingu hano, ibigo bitaragaruka hano byakurikiye Dirikusi. Dirikusi wibike biramuhaye, ari hasi, turare. Fungura ipingu vuba vuba, umukobwa hano tayari niyema ibigabo kugera gutya, umukobwa arirukanse kigera hano. Abona icyuma, tayari yibika umunsi umwe isa amubwira ngo Enigiets is 'n wapen. Buri kimwe cyose cyaba intwaro. Alles is 'n wapen. Buri kimwe cyose cyaba intwaro. Abonye urwuma hano, ikigabo nicyo baruhaye. Wera bari bamuhaye icyuma ngo narangiza aza kucishisha umukobwa. Umukobwa akibonye gutya abona ko iki cyuma cyaba icyuma ndetse cyaba intwaro. Yibuka amagambo yasa amubwira ati buri kimwe cyose cyaba intwaro. Turore kwereka ibigabo byasha. Sana umugabo bumuye ubwonko. Twee donders 'n meter en jy kan hom nie vry. Ko ry'imetero 2 ntiwarasa umuntu ngo umwice. Dit asseblief jou. Ufate imodoka muyisubize inyuma, birumvikana. Maar klaar met daai girl. Mugende murangize igikobwa, turagenda mu kanya, mu minota 10. Tayari basi umugabo baramuhaye kwereka umukobwa yaje hano. Dore sasa ngo urambuka hano ni Emma. Ibigabo bizi ko bije kurangiza umukobwa, nyamara umukobwa bije kurangiza umukobwa yarenze, yabibonye, byashatse kumufata ku ngufu ngo bimurangize. Tayari turi kwereka umukobwa yaje hano. Komeza imbere gutya, ibigabo byo biracyamushaka, se yomboka gake gake, shaka uburyo cyo ava hano. Asa gake gake. Kanje afungaho hano, turore. Basi kigera hano, kobwa yaje hano, basi turore sibiti. Komeza gutyo, fashe cya gikapu. Iki gikapu nicyo yari yahawe ngo ndetse ni n'uwari wagisize, dore nacyo ngo arakijyana gutyo. Kobwa turore sibiti. Kobwa kugira gutya haje hano. Yaje kurira ibigo, bagomba kubicika, nyamara ibigo byaje ari byinshi, byaje ari byinshi tayari. Yeah. Yeah, tayari cika atyo n'umukobwa niyima. Iyo cyagarutse hano, oya, ibebe ryacika, yewe, ibebe ryanjye wangu kizano, ibebe riracitse. Yeah. Yega yewe, ibebe ryanjye turore cyashani, bebe wapi? Bebe ntaryo tayari bari kwereka abakiza. Sy is weg. Mukobwa yakiye iki? Umva, kandagira ukarabe, yakiye. Haar sleutel gekry. Yabonye imfunguzo, bose urushyi uri ikigoryi. Kry haar. Mushake, mushake vuba, ntabwo ari amakosa yanjye na Pete ziba. Muzane amaradiyo. Elkeen vat een. Op kanaal. Umva hano, urabizi dufite chaîne enye. Ek sal nie terug. Umva, Bezi, umva, Bazi na Jay barakurikira inzira imwe. Fata imodoka murebe n'umukobwa yari umuhanda yerekejemo. Mwebwe babiri murakomeza imisozi. As hulle iets Nimugira icyo mwumva muramuhamagariraho, murahamagara twumvikane. Muzane radios tayari. mee goed aan te sit. Mwibuke no kuzicana na radiyo. Tandukane bajye guhiga umukobwa. Umukobwa yabiraburiza ibigabana ni ibyihebe turare. Kwereka bidatinze hano, tugaruka hano, kumbe kugira gutya kwereka se umukobwa yabariye umukobwa iyo yari yamusizeho stopwatch iri bumubarire. Dore sasa ngo arashyiraho stopwatch, arategereza muzehe, arareba, araheba. Kobwa yari yamubwiye ati: "Papa, wembarira gusa, ndaza guca kuri ka sitasiyo nshyiremo peteroli gusa, nta kindi." Yeah. Muzehe kugura yaranshoboye gutya hajano. Yeah. Ese umukobwa yambara ntabwo aramenya ko umukobwa ibintu byamuraburanye, ibibazo byabaye ibibazo. Se bite? Dore ngo aritegereza inzira zitaha imuhira, witegereza umukobwa arebe ko basi yataha. Mukobwa ntawe. Your call cannot be completed as dialed. Nimero uhamagaye ntabwo ibasha gucamo, ongera ugerageze mu kanya. Se muguhamagara gutya mukobwa we, ntabwo nimero iri gucamo, kibazo. Basi turare. Kubwa jando kubwa, dore amarira menshi, dore umukobwa ngo ararira. Basi turare, sibite. Kubwa ya jando, amarira ni yose. Kobwa ni yema, turigenda gute? Sibite. Bwa jano kiramara ibitwangu shano riri, sibite tayari bikaba byamuzuye kuri iyi nshuro. Turare, sibite. Yari umwarimukazi, ese yari amutegereje. Barakwereka ibigo byaje ku modoka ye. Ah, boss, imodoka iracyari hano byashano. Boss, turare. Maar sy het haar foon saam met haar gevat. Umva boss, telefone ye yayijyanye. Boss arebye hano. Daar's nie sy nie. Hano n'ubundi nta signal zihari, ntabwo yafatisha umurizo. Hano ni mu butayu hano. Kiba gutya, kiba gutya, umugabo yabonye license y'umukobwa hano. Kugira gutya, umukobwa yitwa Emma Lilu, avuye muri South Africa, yavukiye muri South Africa. Hey, basi. Haar naam is Emma Umva, umukobwa yitwa Emma Leroux. Lilu. Sy is 26. Afite imyaka 26. Umukobwa uri hano tayari, Emma Lilu. Volgens haar kar se registrasiepapier Nkurikije nanone ibyangombwa by'imodoka ye, aturuka muri Stellenbosch. Bos af. So sy is nie van hier. Ntabwo umukobwa aturuka hano, ntabwo aturuka muri aka gace, ntabwo ari uw'ina. Bivuze ngo umukobwa twamuhiga tukamubona. Yeah. Aturuka muri Stellenbosch. Turari. Yeah. Ngo biri hano ni bisi, turari cyangwa se basi. Lyk soos sy iets uit haar kar se boot uitgeraak. Hari ikintu ashoboye kuba yakuye mu modoka. Cyitegereza gutya, cyitegereza ibirenge. Kibona footprints. Turore. Umukobwa yagiye aca. Lyk of sy oor die pad is. Birasa nkaho yambutse umuhanda. Kikaba cyitegereje hano, birasa nk'umukobwa yambutse umuhanda aho yerekezaga hano. Turare, kikaba cyashana cya basi. Ibi ni ibyakurikiye mu muhanda. Kurikira filime sebiti kigera hano. Hulle weet gekom. Byaba byiza nawe uje, boss. Umukobwa twamaze kumenya ahantu ari. Jay met die kar bring. Bwira Jay azana imodoka vuba vuba. Mubwire abantu bose. Umva, nta mwanya munini dufite. Tugomba gufata icyo gikobwa, ndetse tugomba gufata uwo mukobwa mbere yuko agera ku nzu mu ifamu aho ngaho hafi aho. Kry julle by Baz. Bwira abantu bose bagana aho Baz ari tayari, boss. Ariko iki? Ek kan ons spoor vat. Uriya mukobwa namushakisha. Hoe nou? Ushatse kuvuga? Jy weet mos ek het 'n paar jobs by Urabizi nakoze utuzi dutandukanye dukeya. veldwagter. Ariko nagiye nkora za game ranger, nabasha gusacinga umukobwa nkamuturakinga. Piet verdriet is Umva Pete, oya Pete, twumvaga nta kamaro amaze, nugiye kutumarira akamaro. Ngwino tubwerekeshe turakinga umukobwa turebe kigize bamenye. Agicira imbere ni boss, ndetse yagifata nkaho ntacyo kimaze ngo, ariko gishobora kuba cyaturakinga umukobwa kikamenya ahantu ari gikurikije intambwe yagiye atera. Turareba. Kobwa kugira gutya, urwuma yarwibitseho ku mugongo. Abarambuka se tuyari turari. Ibigabo byamuziye ntabwo agomba kubihereza uturori. Yaraje apakira utuntu twose akeneye, ibindi abisigaho turori. Basi. Piti atangira gukurura, atangira kugenda akurikira intambwe. Turori, ni Piti. Ngeze hano Piti irano tegereje hano Piti. Sy is hier oor die draad. Kobwa yaciye hariya uruzitiro hakurya niyo yaciye. Ibigo biracyakurikira byose. Toe daai kant toe. Umva, yaciye muri iyi nzira. Is jy seker? Ek hoor Uravugisha ukuri? nee, is beter as jy skiet. Wanze guturakinga ari byiza kuruta uko warasa wacana we, kuko kurasa ntabwo yica umuntu ngo apfe. Ntishe dore kose ntibyapfuye. Bykom begin rondsnuffel. Intambwe zose muzitsibe kugira ngo hatagira umuntu wese waturuka no mu ifamu watuvumbura. Tayari mwese muzitsibe, musubire inyuma bakubure ahantu intambwe n'ahantu abagabo nabo ubwabo baciye batiwe, ku buryo nta muntu wabakurura, nta n'uwamenya ko hari uwaciye. Sasa barakwereka ibigo byaje kukubura mu nzira, nta muntu wamenya ko hari umuntu waciye. Zibikabanya ibimenyetso, nibafata agakobwa bakica bahise bagaruka. Turore. Kwereka umukobwa atangiye kuva hasi, umukobwa ashyiramo speed, rirukanka cyane. Turore. Komeza kubitiriza urugendo. Umukobwa akigera hano abona sasa ari kugenda gutya, ari kugenda ahantu hasa nk'aho ari kugenda ibirenge byishushanya, aca bugufi hano. Tayari agera hano abona ibigabo byanze bikunze biri gukurikira intambwe. Abona ahantu hose yagiye aca birabimenya, birakurikira byose paka agera hano. Mbe yitegereje ahantu hatandukanye gusa abona ka jeep imbere. Tayari umukobwa tayari kureka ibigo byageze ahandi umukobwa yaparitse. Ibanje kuruhukira hano. Turareba se bite? Basi ibi nibyo yakuye mu modoka. Stap toerusting. Yakuyemo ibi ngibi. Probe gevee. Ahantu hose intambwe zose mwazitebye, yego, umuhanda ubu uri clean. Help ons niks nie. Maar toe nou, Piet. Ibi nta kintu byadufasha, turagendera ipiti twereke inzira. Dore ni hano, turaca muri iyi nzira, boss. Turari dore ngo barakurikira inzira bombi. Turegera gute se bite? 'n Paar goed gevat. Yafashe ibintu bike cyane, ashoboye kuba yarushye. Biraza kutworera kugira ngo tumufate, agomba kugira icyaka. Wat val ek? Kandi igicupa yagitaye. Ek dink sy is water kom soek. Ndakeka ubu ari kugenda ashakisha amazi. Water by haar gehad. Bivuze ngo nta mazi afite. Net nog 'n ryk gat se seun wat soek vir Umva, ikiriho buriya twebwe biraza kutworera kugira ngo dufate uriya mukobwa. Tayari tururi. Ek dink sy is bang. Umukobwa araza kugira ubwoba, araruha ahantu hamutonde hamucange tumufate, kandi icaka cyonyine kiramucanga. Urabona ka jeep truck kari imbere yariya? Sy gaan vat. Uriya niho niyo nzira ari buze gucamo. Mense of water. Umva, birazikora kugira ngo tumufate. Tayari ibwo biri hano biri kugenda biganira hano. Umukobwa aragera kuri ka jeep truck hariya imbere, ndetse ngo ntari buze guparika. Sien jy daai twee spoor? Iriya jeep truck Dis wat sy gaan vat. Niyo ari buze gukomeza. En sy gaan hoop dit vat. Ndizera ko biraza koroha kubera ko araza kuba yizera ko ari buze kuhabona abantu ndetse n'amazi niho ari buze kuba yakerekera tayari. Sal sien hoe slim jy werk. Turaza kureba ubuhanga bwawe bw'uri kuvuga sha. Hari ikibazo kimwe kindi, boss. Ons gaan ook water nodig. Natwe turaza gukenera amazi. Jy was reg. Ibyo uvuga nibyo sha. Kaduce muri iyi nzira turareba. Gaan beter ons wikkel. Byaba byiza tugiye hiya twerekere dukurikire umukobwa biva hasi kwereka tuva hano tugana kuri muzehe yasindutse yavenyutse himereye neza ari kwitwarira nta kibazo ashaka kwiteza. Basi iragutya abona imodoka isa nk'iyibwe. Imodoka isa nk'iyagize ikibazo. Muzehe yaturaye gutya ari kurwarwa rwe nta kuvuga bigenda neza. Muzehe ni nyiri famu sana turari soko ziri hano turari se bite Ah, muzehe avayo vayo hano sasa turari kwitegereza gutya abona imodoka nta muntu abona. Tembera gutya nta muntu abona. Iyi modoka ni iyande? Ubu sinyitoraguriye muze kugera gutya sasa yitegereje ka perimi kariho hano muze basi tegereje ka perimi kariho hano basi katurari abona ni Emma. Tangira guhamagara Emma, tangira guhamagara Emma, guhamagara Emma, ijwi rirangurura turari basi Muzehe guhamagara gutya ntarizo ahantu haniyo ntarizo Emma wapi guhamagara Emma ntawe uhari. Muzehe guhamagara Emma gutya Emma tayari muzehe n'ijwi ryarasaraye igisigaye ni ubwogozi muzehe kugira ngo guhamagara hano nta rezo zihari nta kuntu yahamagara gutya. Basi twereka ku mukobwa hano umukobwa aracerecera cyatera intambwe cyakomeza akaturare genda gute gera gutya kumbe kugira gutya umukobwa yitwaje binocular. Dore ngo aritegereza ibigabo aho biri kure biracyaza biracyakurikije. Yabonye ko ari kugenda biri gukurikira intambwe akwiye nabwo kugira ngo abirengeze basi ntabwo yakurikire umukobwa nawe yaje agera heshi agenda atera intambwe nyinshi arabijijisha zimwe agenda atera asubira inyuma agenda abijijisha kwa kundi inka bayambika bote ukabona inka yazaga kandi yagendaga. Ukabona inka yazaga kandi yagendaga sasa nabigabo n'abarengeza agenda asubira inyuma agira ngo yazaga tayari arabirengeza agenda none asubira ahandi yabanje imbere ko bwana yabonye ibigabo biri gukurikira intambwe nyinshi nabyo arabireshya. Abirengeza atera intambwe nk'igihumbi hariya biraza bizubari kwereka ibigabo byashano byirukanka. Biti nturi guturakinga umukobwa ca bugufi gutya ipiti. Dis daai kant toe. Yaciye hano boss. Ek dog sy gaan op die tweespoorpad. Ah, ndakeka buriya mukobwa se buriya sari kujya kuri jeep truck wavugaga. Dis interessant. Yego nibyo ariko birashimishije kubera iki se? Miskien is dit desoriëntasie. Kubera ko bahamucanze hano hantu. Dis dalk weer paniek. Ashoboye kuba afite ubwoba kandi n'ikindi kindi byiza tayari basi kurikira umukobwa basi iragutya muzehe yashando agera ahantu hari rezo iragutya muzehe ashyiraho ka telefone gutya guhamagara gutya ahamagara iwabo w'umukobwa mu rugo ahamagara muzehe. Ja? Hello. Manie Senekal. Ah, Jacques, uyu ni Mani ya Senegal. Hey. Sê vir my, ry jou dogter nog hy wat karretjie? Wambwiye umugore umukobwa aracyambwira umukobwa aracyatwara ka kamodoka k'umweru. Ja, Kabonye heza. Voorpad, so Mwabonye hano muri book post. 20 km van die deur af. Ahagana muri, nazibonye muri Kigali, muri kilometero 20 niho nakabonye. Wakabonye Op die bokpoort. muri kilometero 20 uturutse kuri tale. Maar lyk my sy het engine Birasa nkaho yagize ikibazo cya moteri, nergens. ariko ntawe nabonye ejo. Ndi mu nzira ndaje. Se yumvishe umukobwa we ntawe ari, yari yamubwiye ati si ameze amenyo se ntabwo ari nziza turore se bito. Iya basi, muze aramubwira ati ndaje turore. Iya mu gufatisha rezo asubirayo kwereka umukobwa kuba umukobwa yateye intambwe kure cyane bitewe n'aho imodoka iri. Tebi umukobwa agira gutya yajana, dore ngaragera kuri jeep truck. Ka jeep truck ni handi haba hari utuzi, amazi aba aturukamo hasi kure cyane. Yeah. Hari ahantu hari ibigega bubatse ubutayu, nkaho kwereka ibigo byakurikiye gutya kirana. Basi mwana nyagasani, harashyushye. Veroorsaak. Ibi byose niwe wabiteje. Kom klaar nie. Ntuturye mu matwi, urabyumva? Yeah, ngo biri hano kapita kugera hano. Yeah. Die girl is nie stupid nie. Umukobwa si ikigoryi. Sy weet ons jag haar. Azi ko turi kumukurikira. Ek nie Piet. Ntunyinishe piti, urabyumva bose? Simukinishe. Kyk, Reba. spore gemaak. Umukobwa yatujijishe, yakoze ibyerekezo bitatu. En daar. Hano na hano na hano, tiyari n'undi basi. Ons sal al drie moet volg. Tugomba gukurikira ibyerekezo bitatu byose. Heeltyd in 'n algemene rigting. Byanze bikunze yagiye mu cyerekezo kimwe, yagiye muri iki cya jeep truck. Arabivugisha ukuri mwana, uravugisha ukuri ko umukobwa yaciye muri iyi, agiye kujya kuri jeep truck azatewe uri uhora utubwira. Dis wat ek sou gedoen het. Umva ariko mwana, sibyo? Na hari ibindi nakoze mwana, ntabwo uri we ariko. Moes wat jy dink nie. Mwana we, ntabwo uri umuhanga nk'uko ubitekereza, urabyumva? Ni boss. Ons het die radios. Dufite amaradiyo. Ons split op. Tugiye gutandukana. Kry. Nimumumenya, nimukanamubona ahantu ari, muduhamagare twese, sawa? Jy is so seker van haar rigting. Uravugisha kuri ahantu umukobwa agiye urahazi? Wat jy en Boela daai spoor. Niba ubizi neza, jyana na Bwera mujye kureba tayari. Ek en Piet sal die een vat. Njye ndetse njye na Piti turajyana, Jay na Basi barajyana. Nimugire icyo mumenya muratubwira mbere y'uko hagira ibyangirika. Tayari bose ajyana na ka Piti. Eh? Bakurikiza ibyerekezo bitatu bari kwereka muzehe Jacques. Yaraje yumvishe uwo mukobwa we ndetse ikibazo cya moteri kiri hano. Gutya muzehe nawe yitwaje imbunda, ntakina. Eh! Yamenye ko ibintu byazambye. Barakwereka udusore twa jana ibwera azana na aje zanana turari ya basi. Dore ngaha hano mwana, duhamagare boss mwana. Bosman het gesê ons moet inloop. Umva, umva, turari kino. Daar spoor. Turi za ntambwe. Maar wag, wat doen jy nou? Ugiye gukora iki? Bosman het gesê ons moet inloop. Boss sasa yatubwiye ngo tumuhamagare tugire icyo tubona. Nou vat jy skielik oor. Mwana, nawe uri kwemera amabwiriza ya kiriya kiswa? Dis presies hoekom ons nie kan kans. Mwana, nibwo buryo tutabona ingaruka mwana, urabyumva? Ons gaan maak iets seker. Mwana, ariko reka tubanze tumenye kuko niba umukobwa ahari, sibyo? Tubanze kuko tumenye niba umukobwa ahari. Tubone ikirenge giciye hano ukagira ngo nibyo, kumbe koko ibyo biciye inzira biciyemo ni umukobwa arimo. Umukobwa yaje hano kira ku mazi kuri jeep truck. Water is ook lewe. Umukobwa atangira kwibuka, aravuga ati ngo amazi ni ubuzima, ndetse amazi burya ni nako kubukira. Water is lewe. Water is ook lewe. Amazi ni ubuzima kandi amazi ni nako gukira. Ibyo yibuka ese yarabimubwiye. Ugakigera ku mazi ufite inyota ko ntiyayo. Vyand kan jou siek maak. Ngo ariko nanone amazi yanduye yagutera indwara. Kan jou stadig. Yaguca intege ukagenda gake gake. Amazi yanduye yagutera indwara ndetse agenda aguca intege. Nta n'umwe amazi mupfa kwidumba gusa, mugapfa kunywa amazi adatetse. Yeah, tayari umukobwa araje gutya yitwaje twasiro gutya. Yeah, shyiramo gutya amazi, ubwo ibintu by'imyanda n'amazi ntacyanduye, ariko hasi akadubikamo urunywariye amazi, byanze bikunze agenda akamuca intege ndetse akamutera uburwayi. Kwereka abashana Bwera ndetse na Aji kurikira inzira gutya. Turigenda gute se? Bite? Kigera hano, cyo cyitegereje gutya iboera icyo abonye basi. Kwitegereza gutya, dore ngo aritegereza umukobwa ari kuri jeep truck hakurya, aramubonye. Mwana, duhamagare. Oya mwana, uravuga ibiki? Uriya mukobwa ni uwanjye. Ufite ikibazo ki mwana? Urakeka ibiki mwana? Uranyumva iki mwana we? Niba ukina n'ubuzima bwabo ukabica bose gake gake mwana, njye ntabwo byari bindamutse igihe nkakina n'agakobwa ko mu mujyi nka kariya, urabyumva? Word wakker, hy is 'n krimineel net soos die Mwana, kanguka aje, uri umunyabyaha nkatwe, sibyo? Yeah. Ndeka mwana, kari gakobwa ni akanje kandi we niwe yashaka kugira ngo weze ibiganza byawe. Nta kibazo, ndeka nigendere. Genda mwana, gende nicunde biko gakobwa, kagende nkine nako. Tayari kishaka kujya kwicundebera agakobwa. Turore akira cya radiyo, urumva fata radiyo mwana, bwera bosi si bawo mwana, uranzi? Fucking daddy issues. Ntuzigere unzana ibibazo bya so, uranyumva? Niba unzi, uranzi, akadukora akazi manze n'icundire ku mukobwa. Uraguma hano, urabyemeye? Nyuma y'iminota 10 mwana, ndakwinjiza. Haciye iminsi nirwanaho, igicogoro kigiye kwirwanaho. Umugabo kirwanaho nabonye afite urwuma, urwuma yagendanye bakwereka. Tugaruka kuri muzehe hano. Zehe ubwo akigera ndetse aho impanuka yabereye. Kigeze ahantu umukobwa we, imodoka ye ntibyagenze neza, nyamara n'umukobwa we ntawe uhari. Turari Jacques. Dankie, Mannie. Ndagushimiye mani. Kon doen. Is dit jammer oor Ibyo nibyo nabashije gukora. omstandighede. Wihangane ku byabaye hano byose. Usanzwe tugira gutya usanga imodoka y'umukobwa we hano yari. Turore imeze bite se hano. Tegereza gutya, moteri tukanga ukora, moteri yakonje. Uze kwitegereza hasi gutya usanga n'amazi yakamye. Ek het vir haar gesê kom ons koop vir jou 'n nuwe Naramubwiye ngo reka tugure imodoka nshyashya toe vir kubera ko yashaka kujya mu Buhinde kar maar. ku bintu bye n'ibindi by'amasomo ye n'ibindi byinshi. Alles is presies soos ek dit gekry het. Ariko ibintu byose nibyo nabonye nk'uko bimeze gutyo. Yeah, basi ushatse kujya mu Buhinde, kujya guturizayo, kujya kwerera isi byose. Sasa kwitegera gutya, muzeyi abona hano hasa nk'ahakubuwe. Ore gevee. Hari umuntu wakubuye hano. Vaderland. Byiza, ariko se yahakuburira iki muzeyi? Yeah, amubaza hano. Turore yeah, basi. Wat? Iki muzehe? Tayari muzehe ibyerekeje hano. Yeah, muzehe mani, byagenze gute hano ha Jacques? Bwira kumbe kugira gutya hano hakubuwe, muzagenda akurikira ahantu hakubuwe muhanda hano, genda akurikira ahantu hakubuwe. Muzehe ari kubibona neza, ni kuguru waranshobeye, warampemukiye, twapfuye iki kuguru, twapfuye iki? Muzakomeza gutya, turore sana. Sana turare sebiti iya kumbe muze kugera gutya hano hari ibintu bagiye bajijisha batereka aho bagiye baca, muze byose urabibona. 5. Dalk 6 mans. Umva, ni abagabo batanu cyangwa se batandatu. Hulle is hier hoor. Buriye hariya. Emma ook. Ndetse na Emma nawe niko byagenze, nawe niho yuriye. Ons moet die polisie bel. Jacques, reka duhamagare polisi. Gaan help nie. Ndakeka polisi ntacyo yadufasha. Bedoel jy? None ushatse kuvuga iki rero? Sy is op pad huis. Umukobwa ari gutaha mu rugo. Dis is wat 40 km. Ushatse kuvuga iki? Ibirometero 40 ntabwo umukobwa yagera iwanyu. Meer. Biba byinshi cyangwa bike. Ken hierdie wêreld soos die Umukobwa hano hantu arahazi nk'uko azi ikiganza cye. Bel die polisie, Jacques. Ariko polisi, Jacques. kant. Umva wamugaye, ikintu ndi kukubwira ati byonyine moteri y'imodoka ye yakonje. Die verkoeling se waterpomp. Ndetse n'amazi yari yaturutse muri radiator nayo asa nkaho yabuziye Sal meer yumye. terug gewees het. Kandi birasa nkaho waciye nk'isaha irenga. Polisie gaan sukkel om in te haal. Polisi iramutse ije yazana ibintu by'ibigo byo kugorana, tayari nta kintu yadufasha. Bari kwereka kumba aka kavuyeyo kabwela kobwa ni hano ari kunywa amazi turori, ntabwo abizi hano, ntabwo abizi habe namba turori hari hano, ntabwo abizi turori se bite. Eya, kugira gutya bwela bwela, kugira gutya dore sasa ngo bwela. Eya, biramutungira kabisa kugira gutya turori se bite, ugire ikintu ugerageza ndahita nkurasa. Maar wat gaan ons doen? None turakora iki? Eya. Seun se rugsak gevoel Yafashe igikapu cy'umuhungu wanjye om te dink. yakijyanye, ndetse afite igihe cyo kugira ngo yitegure ndetse atekereze. Ons moet iets doen. Ariko dukwiye kugira ngo tugire ikintu dukora muzehe. Eya. Ek het gedoen wat ek kan, Mani. Nakoze ibyo nari nshoboye, mani. 10 jaar gelede. Imyaka 10 iciyeho turari muzehe aramubwira ati nakoze ibyo nshoboye nari nshoboye byose. Imyaka 10 iciyeho, barakwereka kuri aka gasore hano. Eya, kategereje mugenzi wacu kubwela kari kumwitegereza ku ruhande tiyari turari kareba kugira ngo gahamagare bosi, gahamagare bosi. Eya, gasa nk'agategerejemo turori. Eya, kararambirwa karabyihoreye, reka aje turori sebete. Gooi die water. Jugunye igicupa sha we, niwe mbwira. Toe die bottel. Umva, funga igicupa ukinagire hano kira vuba vuba basi. Tayari umukobwa kugera gutya ufite ubwoba ni mwarimu turenga arajugunye igicupa hano. Eya basi, kikaba hano cyabuye gakikizanya kugira ngo gifate ku ngeso mbi tayari. Eya. 10 jaar gelede. Imyaka 10 iciyeho. Ek het haar alles geleer wat Namwigisha buri kimwe cyose nari nzi. Umva muzehe. Militaire goed. Ibya gisirikare se? Kumbe muzehe ni umusirikare. Ja. Yego cyane, namwigisha ibya gisirikare. Harya wari special force? Ricky. Nibyo, Alec? Ja. Yego, muzehe yari special force. 10 jaar is 'n lang tyd. Imyaka 10 ni imyaka miremire. Ja, Yego. miskien te lank. Ni muremure hari Turori. Iya, kwereka ukuntu umukobwa uri hano afite imyitozo ya gisirikare ya special force. Kurikira umukobwa uri hano ni na mwarimukazi, ntiwabimenya Turori mbari icyamumenyereye hano imbere hano icya bwera ntabwo kibizi, umukobwa nirwanya. Dom vir 'n fucking stadsgirl nie. Ntabwo byaba ari ubuswa ndamutse nicundebye ku gakobwa ko mu mujyi hano ko ku mujyi, ndamutse nkarabye ku gakobwa ko mu mujyi ntabwo byaba ari bibi. Gishaka gukandagira kigakaraba Turori. Wat nou? None iki turari kizamu? Ons tyd gaan nie gebeur nie. Urakeka ibyacu byaba byaranje? Skarrebol. Chérie wanje kizamu kiri hano shurashura ku mukobwa twamenye ni umusirikare. Ndakwinginze umukobwa, umva ima, tuza wangu. Jy van 'n fight opsit nie. Si ubwo ushaka ibintu by'imirwano wabishyize ku ruhande, sibyo we? Ndakwinginze, jya kure yanje, jya kure yanje. Yego, kirisi twana rya boy, umukobwa n'umukomando birahagije, sibyo? Ni byiza, that's fine. Yeah, ifata ku gakufu ubundi baby. Wêreld, Emma. Umukobwa atangiye kubwira avuga ati ndagira ukurikire sasa, kurikira ku magambo isa umukobwa yabwiye umukobwa. Hey! Uko kimuzanaho ingeso mbi, umukobwa twabonye ngo afite imyitozo ya special force. Wêreld, Emma. Umva Emma, isi ni mbi, Emma. Daar is sekere dinge wat mense Ngo ariko burya ngo hari ibintu bituma umuntu ahita ahinduka inyamaswa, hari ibintu bituma abantu bahinduka inyamaswa. Oorlog, N'intambara, gierigheid, inda nini, welis, n'ubuhehesi. is diere. Ibyo bituma baba inyamaswa kurushaho, ndetse bakaba banarusha n'inyamaswa. Hey, inda mbi, intambara ndetse n'ubuhehesi, ibyo bintu nibyo bituma abantu baba inyamaswa kurushaho. Umukobwa wambara agiye gukorera ibintu wishime kurushaho, simbishaka ibi. Umukobwa uri hano kiso n'ingeso mbi. Hey, kikaba kiri hano kuri igikocinga cyabyo, sinshaka kubabaza, mbabaza. Jy wil my Umbabaza wowe, mbabaza iki? Kandagira ukarabe. Hey! Kobwa n'umukomando wibuke twabonye afata urwuma. Ni ukubera simbishaka. Kyk vir my, moet ek jou weer Ndeba, ushaka nongera ngukubite we? Urazi kankwikurирemo imyenda. Kobwa avana icyuma ahita gisukuta ku kanya. Hey, dore ngo aratera buhera icyuma. Kobwa turori gato. Waarsku. Nari nakuburiye. Hoor. Nanone Ek het jou gesê. ndongera ndagusaba, nakwinginze cyane, tera icyuma asubizamo. Ni umukobwa. Hey, wundi mu kigabo. Reg. Papa yari mukuri, subizamo icyuma. Ni umukobwa, papa yari mukuri. Is erger as diere. Ngo rimwe na rimwe ngo hari abantu bamwe bari ari babi cyane kurusha inyamaswa. Hehe. Eya basi, eya tayari basi. Dore ikigabo sasa ngo aragitera icyuma hano. Dore ibyo mu nda ugacwa. Eh. Kikaba giteye ibyuma gutya. Ubundi uri mu ntoki. Ek is dogter van Jacques Leroux. Ndi umukobwa wa Jacques Leroux. Van een verkenning. One of reconnaissance commando, umwe mu bakomando ba mbere. Hehe, bazi akazi. Hehehe. Kobwa ni indwanyi ndetse ni special force. Turare ibi ni so byivugiye, umukobwa ni indwanyi ntasanzwe, ni Emma. Turimo guhiga Emma, biraza kugira gute, bimeze biti? Ni William Dufasha ndetse ni ingenzi, ni inzobere. Abarebye ibintu byacu twarabakoronije. Ubundi ibintu bikoroniza abantu bamwe ni ibiyobyabwenge, ariko twe turi ibiyobyabwenge, ari niyo mpamvu natwe dukoroniza. Tayari nk'iyo ubirebye gato cyane murakoronizwa. Turori kobwa byatumye ahinduka inyamaswa. Ngo ubundi hari ibintu bibiri bihindura umuntu bikaba byatuma aba inyamaswa cyane, iyo atari intambara ngo nibe ibinda mbi ndetse ngo cyangwa nibe ubuhehesi. Akenshi ibyo bintu ntabwo byapfa kugira ngo umuntu azahinduke. Ibyo bintu bihindura umuntu inyamaswa. Yeah. Kwereka umukobwa gutya, dore ngo biramuhindura inyamaswa, kimwe muri ibyo buhehesi. Sasa barakwereka maniya yakomejwe abwirwa, aravuga ati: "Ntabwo nigeze mpagarika kwigisha umukobwa wanjye." Sy wou nie meer. Sy was 6. Yashatse kubireka igihe yari afite imyaka 16. Sy het vinnig geleer, maar Ariko yabyize vuba maniya. was vir beter. Umukobwa wanjye yari afite gahunda mu byo yigaga, ariko nawe afite uburyo ki yazana umujinya. Dis woede. Ndetse umukobwa wanjye yari afite byari umujinya, naketse ko ari umujinya bitewe na kanseri ya mama we. En die kanker. Vir beter. Ariko bitewe n'umukobwa wanjye ni umukobwa wita ku bintu ndetse uzi kugenga ibintu ndetse akamera kujera ibintu, akaba ari umukobwa ushishoza ndetse agira n'umujinya, burya ararakara nawe. Natuurlike aanleg vir die hand tot Ariko nanone akaba afite indi mpano ya hand to hand combat, azi kwirwanaho amaboko ku maboko, murahangana tayari. Maar nie vir vuurwapens. Ndetse ariko icyo atazi nta bumenyi afite mu bijyanye no kurasa, nicyo nibwo bumenyi bwonyine adafite. Arabyibuka muzehe abwira umukobwa we ngo zamura imbunda. Ni muzehe abwira ngo: "Emma, zamura imbunda." Ikintu umukobwa atigeze amenya mu myitozo umusaza yose yamwigishije, ntabwo umukobwa yigeze amenya kurasa. Heya. Stadig, stadig. Mwana wanjye, kurasa biba mu mpeko, gake gake nk'umuhumeko. Ubundi urabanza ukareka imbunda ikaba igice, intwaro ikabanza ikaba igice cy'umubiri wawe. Dis die wapen. Ndetse wowe ukaba ubaye nk'intwaro. Heya. Umusore ko yabwiraga umukobwa we, umukobwa kurasa wapi, bikanga. Ni muzehe. Teken. Urareba target. Teken haar. Ugomba kwanga target. Moet hom wil dood. Ugashaka kuyica, biba biri hano mu mutima. Loadinga imbunda muzehe, zambura imbunda. Vat die tyd. Fata igihe cyawe. Kobwa yararashe, turore. Nooit leer skiet Ntabwo yigeze yiga kurasa, sinzi impamvu. vir wapens nie. Ntabwo yatinyaga imbunda. Sy kon net niks ooit. Ariko nta n'ikintu na kimwe yigeraga arasa. Vat ek haar jagveld. Rimwe nibwo nigeze kujya kumuhiga afite imyaka 16, twirukankanye inyamaswa imwe. Kwes. Yarayikomerekeje. Toe kyk sy aan die boog begin hy. Amaze kubona inyamaswa ukuntu yari imeze, abona bitari yabonye ko bitari bikwiriye, aravuga ngo ntibizongere. Is nie van dier Kuva icyo gihe nta nyama moet jy doodmaak. nta kongera gusubira muri ibyo bintu, ngo kubera ko yari amaze kubona ko inyamaswa zera. Aravuga umukobwa we Emma. Met die oor. Yaravuze ngo nakongera kuzica nta ntambara, Nooit weer leer beklei. ngo ndetse nta no kongera kwiga kurwana. Toe vra ek vir haar. Naramubajije ngo niyihe mpamvu. Toe sê sy vir my, Yarambwiye ngo: "Kyk na jou. "Papa, irebe." Kyk hoe gekwes. Reba ukuntu wangiritse, papa. Dis wat oorlog. Urebe ukuntu intambara ndetse n'indwano zakugize, urebe ukuntu wamugaye, papa. Ibyo byose byatuwe n'intambara. Barakwereka iki kiri hano, ntabwo kiramenya ko Boyera yarangijwe ni aci tayari. Dore ngo arategereza umusangirangendo, kumbe kugeraho cy'umusangirangendo ntabwo byamugendekeye neza. Tayari turori. Yeah. Gera hano, ikigabo kikomeza cyitegereza, kibona Emma, ntabwo kibona Boyera. Boela, Bwera umva yakiri hano, yumva cya radiyo hano. Bwera yumva cya radiyo ntiyari mwana ni yaci. Umukobwa yumva cya radiyo hano. Ons Mwana, umukobwa twamubonye, mumurase. Dis nie so eenvoudig nie. Ntabwo byoroshye, boss. Wat? Ni ibiki? Bwera yashatse umukobwa akomezaho imbere, none ntabwo ari gusubiza cya radiyo, ntabwo ari kumubona se. Maar ek kan haar sien. Oya, ntawe ndi kubona, ahubwo ndi kubona umukobwa hano tayari. Yeah. Basi turori. Nou, wat de fok doen None urakora ibiki kurya, Bwera? Bose arabaza Bwera. Bwera, ndakubwira nuramuka ukoze umugoryi. Kumbe Bwera yishwe kare, ntabwo babizi. Hehe. Basi umukobwa yafashe icya radiyo gutya aracomoka, umukobwa yahita aca isheni. Begin loop en Mbonye umukobwa utangiye kugenda, boss. Bwera none ntabwo ndi kumubona. Umva piti, shaka intambwe tayari. AJ, skiet daar. Aje irasa umukobwa, uranyumva, boss? Umukobwa ari kure, mwegere ikigoryi. Hey, basi egera umukobwa umurasa. Aje arakurikira, uranyumva aje? Ndakumva, boss. Aje arasa umuntu, boss. Ndakumva, ngiye kumurasa umuntu. Umuntu arasa ni umu special, ni special commando girl, ni mubi cyane. Turari bise bite? Umukobwa sasa icisheni gutya. Gaan bel die polisie, man. Sê hulle moet die chopper Umva, ugiye kuri polisi mani, yagenda bajye kuri polisi babwire bazane chopper, urabyumva? donker. Ntabwo bari buze kugera hano butarira, ahubwo none ugiye gukora iki se? Sy gaan dorsvol nie. Umukobwa araza kugira icyaka bitewe n'ubushyuhe. Ngiye kujya ahantu hose hari amazi hano hafi, nibyo ngiye gukora, ibyo byonyine nibyo ngiye gukora. None se baza bamufashe Jacques? Umukobwa ndaceka ntibishoboka. Maar miskien as hulle haar kop Ahubwo ahari baramutse bamurakaje uriya mukobwa, baza kumuhatiriza bakamukoresha ibintu birengereye. Ahubwo nibamurakaza biraza gutuma yibuka ibintu byose yize, arabyibuka byose. Umubiri we ntabwo wibuka, ntabwo umubiri we ujya upfa kwibuka ndetse ngo upfe kwibagirwa byoroshye. Tayari umubiri w'umukobwa ngo ntabwo ujya upfa kwibagirwa. Turore. Uzi aravuga ngo umukobwa ntibamufata, turore ngo ariko nibamurakaza baraza gutuma umukobwa afata umwanzuro urengereye ndetse atangire kugira umujinya. Bimeze bite se? Bite? Genda gute? Ndayizera ko ibyo uvuga byose ari byo. Ek ook. Ni ibyo nyine, so do I. Ni uko nyine, nanjye ni uko mbivuze, uko niko kuri mfite. Tayari turore. Ngo niba murakaza umukobwa basita, turarigenda gute? Barakwereka turuka kuri HN aje yakurikiye umukobwa. Eh? Jean Shando kuri Chiando turare gira gutya, abona Boyla ari hasi. Eh? Boyla ari hasi, yishwe kare, cyaramubonye gutya. Oya oya, ewando yewando finish. Hey, dore umusore ngaragarura gutya, dore ngaragarura turare bisibiti. Tayari. Hey, Bwera ari hasi, kobwa aramushoshe niyema, nta mikino. Kirano yaje ku mazi, kuko aya mazi umukobwa yayozemo. Basi yozemo akimara kwica igisore. Amazi ni mabi, ndetse amazi mabi ateza umuntu indwara. Fata radiyo gutya, Bwera yapfuye, boss. Urabuze ibiki? Ndabuze ngo Bwera yapfuye, umukobwa yamwicisha icyuma. Kigoryi, kuki watumye Bwera agenda wenyine? Tayari kizana kureba umukobwa, rebe niba hari icyo yamusigiye. Yafashe n'imbunda ye yayijyanye, imbunda ya bwera yajyanywe tayari. Het jy gehoor? Uranyumva ibyo mvuga bose? Uranyumva basi? Hey! Umukobwa ni mubi cyane. Ek was reg. Ikindi kintu bose, nari ndi mukuri, umukobwa ntabwo yabuze, umukobwa aracyakomeza ya merekezo nababwiye. Tayari umukobwa ntabwo ariko tubiceka bose uko ari, ntabwo ariko tumuceka. Kiriya ni ikigoryi. Umva, bwira niba radiyo ya bwera ihari, ureka kumbwira ubusa. Kiza gusa kandi turari kiza gusa ku mugabane. Bwera yishwe kare, ntabwo kibizi. Kiza gutya cyenda kugarura radiyo, umugabo yayijyanye kare, umukobwa yayicikanye. Cyayi cyari gifite hano aho. Reka tudatinze tugaruka hano. Jou naam is Bosman, hè? Izina ryawe witwa Bosman. Bose barabyumva, bose bafite amaradiyo amwe. Umukobwa ni Yema, yafashe radiyo ya Boyle ari kuyivugiraho, tangira kubishijisha hano. Yeah, aravuga izina ryawe ni Bosman, nibyo? Afite cya radiyo hano sana. Kobwa. Ek het nie geweer en 'n radio. Ubu ufite imbunda na radiyo yanyu. Oor 4 ure gaan ek die polisie. Mu masaha 4 Julle is net so 2 ure ngiye guhamagara polisi. Mufite amasaha 2 yo kugira ngo musubire ku modoka zanyu. van julle karre af. So dit gee julle 'n 2 ure voorsprong. Ayo masaha muyakoreshe neza. Wil julle dit gebruik? Sibyo? Mwayakoresha musubire mu modoka zanyu. Yeah. Wa kikobwa, ndakwica gake gake wa bicu. Bam, bitch. Ubanza umfate wa kigabo we, ubanza basi umfate, ntiwarinde ubwira ngo urangije wamfashe se. Ajera sama nze menye ahantu uherereye, uhita ukuraho na radiyo turore. Yeah, basi yararashe hano, kobwa kiri hano. Soontoe. Basi ni hariya. Kurikira, amaze kumenya ahantu umukobwa ari nta igisore kiri. Menya amerekezo umukobwa, amerekezo ari kuganaho yayamenye. Umukobwa yagize gutya, radiyo yarakigabanye, ntabwo ari bubashe kongera kumva ibyabo. Basi bigabo bya sheni gutya byageze hano kuri ka jipu cyane. Jipu basanga Bwera ari hasi. Bwera yishwe basi. In de loon. Tayari akirangije, komeza ushakishe intambwe z'umukobwa dukurikire. Basi ni Hierso. hano. Ah, gato cyane, gato cyane. Ibigwa byose bifite inyota, bigeze ku mazi hano. Hari ukuza ukanywa kuri ibizi bibi, ibizi bibi bica intege. Baraza babanza basoma ku mazi bose. Bose niwe wanutse, we ntabwo ajya apfa kunywa mu mazi y'abapagasi. Tugende akwidubika amazi muri inka mwebwe twendereye. Komeza gutya ni abasiviliyani. Iya basi basani, iya dore ngo barakurikira. Sasa ngerageza gukurikira, dore ka aje kakurikiye intambwe z'umukobwa. Umukobwa byose ni imibare yateye. Umukobwa wibuke yuriye ruguru cyane, icyo kiza gikurikiye intambwe. Umukobwa ari ruguru, twamubonye tayari. Turori iya kirakurikira, gikurikira intambwe, gikurikira intambwe ngicyo. Turori mbese bite? Kiri hano cyakurikiye intambwe tayari. Turagenda gute se? Bite kabuye? Hey! Kiri hano cyakiriye akabuye shaho. Umukobwa ni mubi. Ni Emma yagiteye akabuye k'umutwe. Yaga nababwira ati mfite imyitozo ya special forces, murabyanga. Wambe ikigabo gutyo mu mutima uracyatera ni kiryerye, agikubise akabuye kigira ka confusion. Umukobwa avayo. Vuye hano, kikaba cyari cyari hano. Wambe ikigabo gutya agikomeza gutya kigira ikikango gutya mu mutwe, gitambuka kiyora umukobwa. Hey! Hafi ya pisto yacu kiyora umukobwa, kiniga agakobwa. Ndakwica kandagira ukarabe turi ni amakosa yawe yose, ndakwifatiye, ndakwica. Umukobwa niga ni umukomando. Umukobwa agera kuri cya pisto ku ruhande, kanangira cyaniza umukobwa, ntibizi cyaniza umukobwa. Udafata pisto, oya, udafata pisto. Kurwanira pistol kirasa ikigoryi. Hey! Hey, maar je het al. Bambwira niba umukobwa umurashe mwana, niwe umurashe, niwe n'iryo sasu numvishe ni wowe. Basi boss uzazi uko abizi, ntabwo azi ko ikigoryi aricyo bishe. Aje niwe mvugisha mwana, mvugisha. Ikigoryi nicyo barashe mu gatuza, nyamara boss ntabwo abizi. Umukobwa ni mubi, yabitumye yaje. Basi umukobwa nta mikino afite. Bamumenyereye. Umukobwa yarigiye mu kiruhuko, yigiye muri vakansi. Basi ubwo yaje hano. Bitch. Babiri mbashyize hasi, bitch we, kandi namwe bane muri mu rugendo, force to go. Basi. Ek gaan maar baie seer. Wa mukobwa we, ngiye kukubabaza pe. Gaan met jou, Piet. Ni ikihe kibazo ufite, Pete? Ntabwo ameze neza boss, ndakeka nariye amazi. Ikigoryi ntuduteze inyuma, endereye imbere kananga. Basi uratubwira ngo urwaye inzoka kubera amazi, kuki utafashe ibinini bya vitamini batanze kare? Primary, ntabwo yakiza primary, hari primaire, primary si Kigali. Muze kugira utya, yaje kuri ka jeep truck ka mbere kandi mu butayu hano. Yeah, muzehe. Yaje kuri ka jeep truck, ni muzehe hano turare yenda gute. Yeah, arebe basi ko yabona umukobwa we. Muzehe yitwaje imbunda nubwo ari kuguru wari amemukiye. Yeah, sasa hano kumbe kugira utya yasanze umurambo aho yibwiraga ko umukobwa we yamuhasanga. Dore ngo arahasanga umurambo muzehe. Basi hey, abona ko ibintu bikomeye. Barakwereka gutya, muzehe yizeye umukobwa we, aramwizeza 100%. Barakwereka ibintu bya gisambu. Hey, bihasanga na aje ari hasi. Hey, ni mugenzi wabo amumeniye agatorero. Turore subite. Yeah, kwereka umukobwa yaje hano. Yeah, umukobwa yitwaje cya pistol hano. Yeah, yaje hano turore. Yebwe, umukobwa afite no ku mazi, nta mikino, ibigabo bye nta n'amazi bifite. Yeah, hagara noneho hagati ku rutare hakurya, aritegereza inzu hano, umukobwa atangira asoma ku mazi. Turore imisebeti kinda gute niyema. Yeah. Niyema. Reka umukobwa fata gutya, reba muri binocular, reba ibigabo byaje tayari. Ibigabo ni bine. Yeah. Babiri yabashyize hasi. Umukobwa ifite imyitozo kwitegereza gutya. Boss we, hari icyo mbonye, dore hakurya hariya. Boss afite sniper hano. Yeah. Mena umuntu boss. Umukobwa aracyari muri sniper. Ah! Ah! Ndasa gutya umukobwa. Hey! Niba ukimuhaye sinzi. Het ja. Uramuhaye boss. Ons sal sien. Aya turaza kureba, aza kureba, ntabwo cyizeye target. Manuka gutya, gipfuye kurasa gutya, sinzi niba kihaye umukobwa. Vayo turare se bite. Yeah. Ibigabo ni ibicuruza ibiyobyabwenge, dore ngo biruruka ku muntu utari ufite n'aho ahuriye na business yabyo. Hey! Yeah. Upfa kureba ibintu by'umuntu gusa tu basi. Yeah. Basi katurare se bite, bakakageza hano imyuka iranga kapiti kameze nabi, gasomye ku bizi bibi hariya, gatangira kumera nabi, gacika intege, kabagira gutya kabona umukobwa nanyanyuye. Bose reba hariya, reba hariya bosi. Yeah. Kabonye umuntu nanyanyuye. Sasa umukobwa ararenga gutya, ni ku mabuye. Hey, yema. Yeah. Byamuhaye umukobwa ni umukomando wiruka gake, umukobwa cyo kimuhaye. Turore. Yeah. Ubwo bitegetse. Vasgekeer, ek cover julle. Umva umukobwa buriya rwose nta kindi, ubu namushyize mu gatego, ngiye kubakabaringa mwembi. As hy move, skiet ek haar. Nanyeganyega ndamurangiza, mukomeze imbere. Afite imbunda ebyiri ariko twe dufite eshanu. Yeah. Piti dore ngo sasa aravunja. Jesus, Piet, jy's 'n useless. Yesu Kristu we, mbese kurya ntacyo kimaze. Ek Voel dit ook. Biri guterwa n'amazi, nanjye meze nabi, boss. Die gemors kan klaarmaak. Umva, mugende tubanze turangize uyu mwanda. Komera cya Jay ntabwo kimeze neza, cyanyweye kubizi, ibizi byakiguye nabi. Sasa dore boss ngaraboshye, basigara inyuma. Umukobwa twamubonye ntasanzwe, terore umukobwa ntasanzwe. Nasi isasu gutya arabigaruza. Hey, basi mwanda basi katurare se bite? Birasekamo mwana sha, ariko urasonga umukobwa sha. Hey, basi Leon turare. Umukobwa yatirije gutya, abona umuryango hakurya. Umukobwa va yirukirayo, arenga mu kizu kiri hano. Sasa dore umukobwa ngo arinjira mu kizu. Umukomando ngo yuba ufite imyitozo ya gisirikare ho gato cyane, yinjira mu nyubako, yinjira mu nyubako ukaba wamukuramo. Sinzi, ibigabo bisonga mbere, bose aracyabikavura iyi nzu. Umukobwa yinjiye mu nyubako hano, turare ibibazo biti. Umuntu nk'uyu ufite imyitozo ya gisirikare hari ibyo yitegereje hano. Ni umwana w'umukobwa, isa yaramwirahira, arabizi neza ibigo ntabwo biri buze kumufata nubwo atazi ibyo ari byose. Ibigo sasa dore ngo birazenguruka inyubako hano. Zenguruka inyubako. Aho kuriya, kuriya, kuriya tu. Basi Pete kananga hakurya we. Basi basi arabagaba, turore ibigabo birigaba, barakwereka igabo cyacu hano tayari, turore. Barakwereka muzehe yabonye bimurambiye, turi muzehe aratahiwe. Basi katurore. Dore ngo arataha neza, ajya kwitegura umukobwa we amutegerereze mu rugo. Katurigende gute, imeze bite? Yarebeye ahantu hose umukobwa ntiyamubonye. Muzehe ni kuguru warampemukiye, wanyihebyeho, warangambaniye, ukuguru kwaramugambaniye. Tayari turare kuguru nteza abantu muzehe. Basi basi sajyana tegereje umukobwa we na muzehe kwereka kugera gutyo Jay. Sasa ubundi ni gake usanga umuntu yitwa Jay atari n'ururara. Reba nk'uyu, ariko hari amazina witwa ntabwo wakitwa inzobere ngo William the Future nuba uri inzobere. Dore ikigabo ahantu cyinshi gutyo. Gera gutyo muzehe yashazana intebe, zana intebe gutyo muzehe, muzehe Jack. Muzehe Jack nasa yicarana n'imbunda ye hano arategereza, turareba muzehe bite ararambya kazuba karenga, muzehe arategereza, turareba bimeze bite. Umukobwa ari buze sinzi, nyamara ibigo byamwatatse ni byinshi. Ubwo muzafite icyizere ko umukobwa byabenze bikunze agomba kugaruka bitewe n'imyitozo yamuhaye mu gisirikare. Turagenda gute, yazi kumera gute? Muzehe yicaye hano, yari abizi ko isi atari nziza abe na mba. Yari abizi ko nubwo ab'isi wabagirira gute, ukabafasha bingana iki, kabone nubwo ab'isi wabaheka bemeje kugira ngo bakurwanye, banakuruma mu mugongo. Twese niyo wabyinira mu mazi ashaka kukubwira ati uri kuntera ivumbisha. Bisi barahumuye, barakwereka piti yaje hano agarurizamo amasaha ye, abandi bagiye guhiga umwanzi. Icyo kimeze nabi hano ntabwo kimeze neza. Turareba ibicezi cezi wapi, ntabwo gifatisha hano ni cya piti. Turareba se biti. Piti cyombo ku ruhande cya radiyo hano shyize ku ruhande, ntawe kintu na kimwe yitaho piti. Basi sinabi cyane kwerekana winjiyemo indani gutya, hari icyinjira, umukobwa yinjiye ni Jay rwa rurara rwanyu. Ni gake cyane usanga amazina, hari amazina ubundi ugomba kwitwa ukaba tuba uyu muntu ni ikinani, ni ikiyebe, ni ikirara, ntashobotse, ukabona ko uyu muntu ari kagarara, yaranze, yarananiranye. Tayari ikigabo cyinjiyemo indani cyaciye. Shyiramo indani, kiritegereza hano hose. Umukobwa twabonye yinjiramo indani gutya, umukobwa afite imyitozo ya gikomando. Eh? Kinjiramo gityo, ari uwatatse twasize ari igitotsi. Hey! Kicinjiramo, twumvishe igitaka. Barakwereka tukiri hano, bosi yitijije cya Pete kiri kumureba mu mibare. Know your shit, baby. Pete, nudakorana n'abandi ndagusigana, uranyumva kikurya? Eh? Basi ewana bosi, ewana bosi, ndakumva ewana, aho kunsiga twagana. Basi ni cya Pete. Yeah. Bosi aho kugira ngo nigusigano aracyoshye, aracyoshye kugira gutya. Dore umugabo Jay. Ha! Dore Jay nakubiswe mu mutwe. Jay bamurangije nabi cyane, ni umukobwa Emma arabangutse, ntibake bamumenyera. Turare. Yeah. Basi tayari kwereka bitarambiranye. Yeah. Kwereka kugira gutya, dore bazi bazinjira mu nyubako kurikira. Yeah. Kumera cyo canyweye amazi. Yeah. Canyweye amazi mabi, gitangira gucika intege. Icya basi cyaje gishakisha umukobwa, kirahiga umukobwa, kiracyamuhiga. Eh! Tinza tugaruka hano, wari ufite ibikweto bibi ni ibinyusi fayo, wambaye ibinyusi, inkweto zimeze nk'amafi. Ya nkweto ureba ukayiburira foromire, ni amafi tu, ukagira ngo ni umurobyi. Yarutya ni piti. Yeah. Ewan. Jay. Tayari. Jay! Jay. Tayari kiza gihamagara Jay. Yeah. Cya piti. Gira ubwoba. Niemand seermaak nie. Nta muntu ushaka kubabaza n'umwe. Ek is die een wat u nie wou skiet nie. Urabizi cyagenda igihe wanze kukurasa, urabyibuka? Urabyibuka? Kivayo kizanye imbunda. Uriyo, uri aho ngaho. Kivayo. Isaba imbabazi. Ek het nooit bedoel om. Ntabwo nabyifuje. Ek was net Genda umutwazi gusa. As jy daar is, Niba uriyo, sê net. bivuge. Ek sal jou laat gaan. Ndazi kukureka ugende. Tayari nari umutwazi gusa, uramaze. Eh, kinjiramo indani, kinjizamo imbunda kandi ngo kiramureka ugende. Winjijemo intwaro ushaka iki? Gira gutya, kobwa aragikomoriyemo. Uranyumva tuzi. Maak die mense seer. Ek sou pas Ntabwo mbabaza abantu, ngenda umunyamahoro kabisa. Ntunyice we, ntunyice. Gisaba imbabazi nyinshi. Ndirukanka, ndeka, ndirukanka gusa. Ndagusezeranye, ndagusezeranye, ndagusezeranye we, ndeka, ndeka, winyica. Basi kiriyando imbunda yanjye iri hasi, wabibonye, ntacyo nakora. Umukobwa arabyumva. As jy ophou hardloop. Nuhagarara kwirukanka ndakurasa, urabyumva? Ndagusezeranye. Jy kyk nie eers na daai geweer nie, verstaan jy my? Ndetse nuramuka utarebye iriya mbunda, urabyumva, urahita wirukanka vuba vuba, narakwica. Arekura akananga, ni umukobwa. Hey! Arekura piti. Yaba yaba yaba! Ari hano, ari hano, umukobwa ari hano. Dore yishe Jay, Jay yamwishe. Kiri hano, umukobwa aragahereza. Hey, hey! Basi umukobwa yagateye icyuma, yababwira ati umukobwa afite imyitozo ya gikomando. Hey! Hasigara babiri, undi nawe aramutuye. He, babiri bandara, bane bari hasi. Piet, wat gaan aan? Piti, ni iki mbere hano? Tayari umukobwa yapfuye yaryo, abona boss ari ku gasozi. Tongera hano, umukobwa avanayo pisto, kano pisto. Ah, avanayo petit frere hano. Hey, hey, petit frere. Ah, tayari gira gutya, umukobwa ikubita mu kizu, yinjira iki kizu. Wibuke yinjiyemo ikizu kirimo basi, kwereka basi arabyumva, yumva hari uwinjiye. Ya, dore ngaragabanya cya radiyo kitaramuraburiza, yumvisha umukobwa yemeye yicayemo indani. Emmanuel ntabwo azi ko ikigabo kirimo indani. Kurikira filimi basi. Uyu mugamagara basi yagabanyije filimi, ntabwo yacyumva. Jay, Piet. J Pete, muranyumva? Mwamubonye umukobwa? Tayari turari bosi abahamagara bose, nta n'umwe ufata, nta n'uwumva umwumva ku kiradiyo. Umukobwa bose yabasoje, turari. Yeah, hasigaye bosi wenyine. Dore bosi sasa ngo arimanukira. Yeah, dore ngo arimanukira, yigerera ku nzu. Turare se bite? Yeah. Umukobwa akomeza imbere gutya, komeza imbere kugira ngo utya, yitegereza bosi ari kuza, aritsimba. Ahindura amerekezo. Umukobwa vayo, ikigabo kiri kuza. Aho kigana niko umukobwa asa. Kurikira filime sebite. Hey, cyiza, umukobwa asa. Bose bafite pisto, umukobwa afite imyitozo. Kimwambara gityo tayari, kimwambara umukobwa gutyo. Hey, angana n'agakobwa. Ikigabo kiravuna. Hey, basi gihaguruka gutya, icyapasi gihereza agakobwa. Tayari yewe, ahubwo kugira gutya kiza kwireba nganda cyambaye umukobwa hano. Umukobwa kugira gutya abona igiti kigoryi gito gishinga mu kigabano wese uri inyuma, gishinga mu rutugu. Gatuza kivanaho igiti. Yewega yewega, hey, basi nteye igiti sha, shinze igiti, kandagira ukarabe ngo hasi. Afite umuhumetso nabi cyane, mwaka mubi, fata ku mwaka. Guma aho ngaho sha, guma aho ngaho mukinga. Te bang met 'n meisie te beklei. Utinye kurwana n'umukobwa se? Kuzanye iby'intwaro. Ntinya kurwana n'umukobwa se? Yita intwaro. Hoe 'n meisie reg. Wakandagira ukarabe, ngiye kukwereka uburyo abagore bafatwa iyo bageze mu gikoni. Hey, basi sasa dore ngo kirakora ubugoryi. Uyu mukobwa ni umukomando, dore ngo aragishuka. Kankwereka uburyo abakobwa bafatwa mu gikoni. Umukobwa ni umukomando, vayo, ntabwo kibizi. Umukobwa ni indwanyi, turari sebiti kivayo. Umukobwa arabangutse, arabangutse. Iryo ni ivi, ni ivi. Hey, era gifata agakobwa kikinjiza ibirahuri tayari. Umukobwa arwa ku rupasi, dore ngo aragwa ku ipasi hano. Rwa ku ipasi ku mutwe, pasi, pasi ku mutwe. Hey, pasi, umugabo yamumenye umutwe. Hey, basi dore umukobwa ngo aramenye Kombuis. Umva, akazi ka mbere nkunda cyane cyane mu gikoni, shyira ipasi hasi, ni ugutera ipasi. Niba atekera mu gikoni simbizi. Basi turore. Hey, umugabo mumenye umutwe gutyo, turore ndagute. Iragutya, afata pisto, afata n'indi. Hey, umukobwa tayari arerekera, asohoka hanze. Hey, dore ngo mu gusohoka hanze arasanga boss, mwa bossman mwenyewe outside. Yeah, boss hanze mwenyewe, ari hanze kuterana. Om te gaan. Umva, only wants to go, bitch. Ha, umwenyine niba uruza kuvana. Bitch. Uranyumva? Hulle was vervangbaar. Bariya bose wishe barasimburwa. Meer vir my. Hari benshi bankorera, urabyumva? As jy nou leef. Nuramuka ubashije kugira ngo urokoke hano, kiketse ko kiri buvana ngo bariya bose barasimburwa. Umukobwa nawe ati nuramuka ubashije kugira ngo uve hano. Iya, kigabo gishyira pisto, gikora ikibunda kinini, gishyira rume, gishyira sniper hasi. Umukobwa afite pisto ebyiri. My dag op lap. Umva, umunsi wanjye wabangije kabisa. Fata piston. Hey, kobwa ni Emma, mfite imyitozo ya gisirikare. Yitegereza ikigabane, kurikira filime biragenda gute. Ikigabo nacyo gifite pisto. Hey, hey, kobwa atangira kwiruka. Ugomba kwanga tagati, ufite gushaka kuyica nyuma yo kuyanga, kandi biba mu mutima. Nubona tagati uzabanza uyange, ushake kuyica, kubera ko biba biri mu mutima. Kobwa yitegereza ikigabo hano, rebana n'ikigabo kiri imbere ye, kivana pisto. Kobwa yihengeka gutya, yararashe. Ikigabo nacyo kirarasa. Hey, hey. Basi barakwereka papa w'umukobwa aracyategereje hano, ariko tubonye Emma arasa n'ikigabo kirasa. Sinzi, katurore. Musaza ari hano, komeje ategereje hano. Turagenda gute? Emese gute? Musaza mu gutegereza gutya, ategereze ngo arebe ko umukobwa yagaruka. Niba ari bugaruke sinzi. Turagenda gute? Emeze gute? Yeah. Basi musaza atangiye kugira gutya amarira, atangira kugira amarira muzehe. Se yatangiye kurira mu marira muzehe kugira gutya, niba ari icyo abonye sinzi. Muzehe yakomeje yitegereza gutya, hari icyo yabonye, atangira asa imbere ni muzehe. Barakwereka, tugaruka sasa aho bibereye, tugaruka kuri sepu gaturare. Mbese biti bigenze biti? Gira gutya, hari ugihagaze, umukobwa ari hasi, kikaba cyaciye bugufi kirapfukamye. Hey! Bosman mwenyewe aracyahagaze. Kumbe kugira gutya ikigabo cyaciwemo amasasu menshi, dore ngo kiracira umuvu. Hey! Kigabo cyarashwe tayari kipaka chini, tinze kugira gutya cyahaye umukobwa mu rutugu hejuru y'ibere gato. Umukobwa yihengetsemo gato, kimukubita isasu ry'urutugu. Katurore ni Emma. Emma aracyari muzima, umukobwa wacu yirwanyeho. Katurore se bite? Yitozo ibyaje umusaruro ko muzehe yamwigishije gutya. Umukobwa ntabwo yabipfusha ubusa, yirwanyeho nk'umukobwa uzi icyo ashaka, rwana nk'umukomando ndetse n'imyitozo umusaza yari yamuhaye. Yeah. Umukobwa kugira gutya yirwanyeho ni Emma. Gira gutya muzehe nawe yaje atambuka imbere, sinzi icyo abonye muzehe ni Jacques. Kumbe kugira gutya umukobwa yakubitirije kilometero 40 bakagera mu rugo. Muzehe yabonye umukobwa aza asanganira umukobwa we. Umukobwa uko aza, undi yabaye rutuguru aranshobeye, undi ni kuguru aranshobeye. Muzehe yambira umukobwa we tayari Cedric arayambira umukobwa we. Dore umukobwa amarira yatanye gutya. Yeah. Ibi byose ni ibi byatewe n'uko muzehe yigisha umukobwa we, mwigisha kwirwanaho tayari. Eindelijk leer ik het vandaag. Papa, nyuma na nyuma namenye uburyo ki bwo kurasa. Mwana wanjye, byari icyo gihe. Yeah. Hanyuma na nyuma umukobwa yamenye kurasa. Ibyo sahoza amwigisha umukobwa atabigeraho, hanyuma na nyuma yabimenye. Ese aramubwira ati byari icyo gihe. Iyo basi abagenda bakora cyane yari William the Future, yari ingenzi, ari the Future Entertainment, ni nayo yari ikasanye tayari, ni twatwe tw'ingenzi inzobere. Basi tayari imeze bite? Right ya The Future Entertainment, ushaka kwamamaza ni kwa kundi, nimero za zindi ziri kuri filime. Turabakunda cyane. Iya basi William the Future hamwe na Sankara the Future, turabakunda cyane.